Azubakahe, azarushingate, azabawate.
kize bakuje gunyinye nabwo zahize aho magingwaya uracyayibuka ukavukire kanuvukire kavukire ugiruko ruvuka mu bimukira nibo kavukire bashya b'umugi ukavukire rumbaza umwanzuro w'ibyo bibazo nyamara kanda mategekwa kurengera arahari uko tubahirizwa bene yo nibo bene umugi ukavukire Radio Itahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC turabasuhuje mwese abaduteze amatwi ku mugoroba w'uyu munsi aho turi kwa kane ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2022 mukaba muri kumwe nanjye Chantal Nyange muri studio za Radio Itahuka bakunzi ba Radio Itahuka rero nk'uko bimenyereye kwa kane ni wa munsi tubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage aho tureba umunyarwanda uko yifashe muri ruriya Rwanda uko ahagaze kwahagaze guhagarara ni byoroshye kuvuga kubera yuko umunyarwanda nta guhagarara afite kubera yuko akomeje gutsikamirwa na kariya gatsiko kayoboye u Rwanda kariya gatsiko kayogoje u Rwanda kariya gatsiko kabuza umunyarwanda gusinzira kariya gatsiko katifuza ko umunyarwanda yabaho kariya gatsiko kabujije umunyarwanda mu mashyi no mu mudiho umunyarwanda nta majyo namaza umunyarwanda inzara yaramwishe umunyarwanda aracuza utwe uko bwije nuko bukeye muri iki kiganiro rero turi bwibande ku ngingo eshatu aho turi burebe ikibazo cyo muri Baninyahe uko cyifashe uko cyatangiye naho kigeze kugeza amagingo aya ngaya mu ngingo ya kabiri turi burebe igitwe twongera tureba uburyo rwose abantu benshi bakomeje gutanga ubuhamya kuri uriya Gerard bavuga uburyo ari umuntu mwiza ukuntu nta kintu kibi rwose yigeze akora ku ngingo ya gatatu turi kongera tugaruke ku butaka umunyarwanda akomeje gucuzwa gakondo ye uko bwije nuko bukeye agatsiko gakomeza guhimbahimba amategeko gahimba ibinyoma kugira ngo karebe uko kacuza umunyarwanda ubutaka bwe reka rero ne kwizimba amagambo byose tubirebere hamwe muri iki kiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage mutegurirwa kandi mukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema. Bwana Edouard Kabagema, niba muri kunyumva ijambo ni ryanyu? We ndakumva neza cyane, uranyuba? Yego ndabumva neza Bwana Edouard Kabagema. Urakoze Chantal, ndagushimye kandi ndagushuhuje we na Serge mudufasha ku buhanga bw'ibyuma nshuhuje n'abanyarwanda bose bakurikira ikiganiro cyacu kuri Radio Itahuka n'abakunda Radio Itahuka mu buryo bw'umwihariko turabashuhuje aho bari hose rero tubararikira nyine kuza gukurikira ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba tariki ya 15 z'ukwa 10 2022 nshuhuje n'abayoboke bacu barenise ihuriro nyarwanda aho bari hose ku isi turabashuhuje cyane kandi turabakunda nkasuhuza rero n'abayoboke andi mashyaka ya opposition aharanira impinduka aho bari hose naho nabo turabashuhuje na societe civile kandi turayishuhuje turayikunda cyane. Reka rero mbahe uwo dufatanye ikiganiro uyu munsi ni Mbaduko Bernardin abasuhuze anababwire icyo yabateguriye uyu munsi ari ingingo yabateguriye turi buhereho. Mbaduko, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Edouard, uranyumva? We ndakumva neza cyane. Okay, ugize neza, urakoze. Niwe mbanza gusuhuza wowe utuyobora mu kiganiro ukanagitegura. Ngasuhuza Madame Chantal amaze kumva ku buhanga bw'ibyuma na Serge, hanyuma nkaramutsa abatwumva bose baduteze amatwi muri uyu mwanya n'igihe kizaza, hanyuma nkaba nizeye ko dushobora gutangira ikiganiro cyacu. Umbwiye ko nshobora kugira inkuru mvuga, ni inkuru yasohotse mu kinyamakuru cy'Ikidage yo mu Budage.
ikinyamakuru cyitwa News 38 yasohotse kuri tariki ya 16 z'uku kwezi, ni ukuvuga ku wa kabiri. Ya iragira iti VW Volkswagen imikorere idahwitse. Ubwo nabishyize mu Kinyarwanda kuko byari mu Kidage, nagerageje kubi nta magambo nakuyemo, niba byandukuye uko bimeze mu Kinyarwanda, nubwo nta magambo nagiye nyonga, ntabwo nakoze incamake. Oya, nakoze translation ya nuko bimeze, aho bidahuyite cyangwa bitagenze neza mwihangane. Mbo, reka nkomeze niba unyemereye. Yee, komeza komeza. Okay, mbo donko bira inkuru iravuga ngo VW buri mu Kinyarwanda, VW mu Cyongereza, imikorere idahwitse. Abakozi barashaka kurega umwubatsi w'imodoka. Umwubatsi ni umu constructeur, umuntu ukora imodoka cyangwa kompanyi ukora imodoka, ariyo Volkswagen. Mbo, bitangira gute? Ikinyamakuru kivuga ko cyahereye Kigali na Wolfsburg. Wolfsburg ni headquarter ya Volkswagen mu Budage. Hashize imyaka ibiri VW ifite ishami mu murwa mukuru w'u Rwanda, Kigali. VW ihakorera ubwoko butanu bwayo, modele eshanu na e-Golf iri electric yashoboye kugera ku isoko ryo mu Rwanda, ariko uyu mushinga uri kuzanira VW ibibazo. VW mu Rwanda, uburyo budahwitse bwo gukora taxi. Kigali ni umujyi utera imbere byihuse, iyo ni Bild Zeitung ibivuga, nacyo ni ikinyamakuru gikomeye cyane gisomwa n'abantu benshi mu Budage. Yo inavuga ko ari Silicon Valley yo muri Afurika, ariko icyo kinyamakuru kikongeraho ko iryo tumbagira ry'ubukungu n'ubukire bwo mu Rwanda risaba ikiguzi gihanitse. Nyine uko VW ikoresha abakozi bayo biteye inkeke. Ibi kibazo ni si ikindi, ahubwo ni abakozi bakora taxi ya VW bakoresheje app yitwa VW Move ikora nka Uber. Ubu ikoresha abashoferi 200 i Kigali, 11 muri bo barashaka kurega VW. Impamvu nuko VWMSR bisobanura Volkswagen Mobility Solutions Rwanda, agashami ka VW South Africa iri muri Afurika y'Epfo, ihemba make cyane aba bakozi, bagakora amasaha menshi, bakanirukanwa hadakurikijwe amategeko nko kubirukana nta mperekeza ntake. Mbo, guhembwa intica ntikize kandi ugakora amasaha 18 ku munsi. Abo bashoferi bemerewe gukora iminsi 6 mu cyumweru, ariko bakora 7 mu cyumweru, ni ukuvuga icyumweru cyose nta guhagarara, kugira ngo bashobore gutahana umusaruro wa ngombwa minimum babasaba, kugira ngo bashobore kuyagezaho kuko app bibabirira byose imashini. Noneho bakavuga bati bagumye kuba wacyuye angaya, ubwo rero bakaba bagasanga bagomba gukora igihe cyose, muri macyane kuvuga ko igihe cyose kweze kose badahagarara. Mbo, ibyo ni David Gabiro ubivuga, uwo ni umwunganizi mu mategeko, avoka abo bashoferi bashaka kurega. Ku mushahara w'amayero 180 ku kwezi, bisobanura ko bakorera amayero 6 ku munsi. Umushoferi agasobanura ko uwo mushahara ari muto cyane, kandi agomba no kwirihira assurance maladie, ndakeka ari mituweli de sante. VW yo ikavuga ko ari wo mushahara usanzwe muri Kigali, ko nta kosa byabaye kandi ko nta bataciye nk'amabere ko abo banyarwanda ahubwo bahembwa menshi kuri ijana na 180 ku kwezi y'amayero. Abatwara nyine ayo mataxi ku manywa bakora kuva saa 12 za mu gitondo kugeza saa 9 za manywa, naho abanijoro bagakora kuva amasaha 18 kuva saa 9 za manywa kugeza saa 11 za mu gitondo.
nyamara amategeko y'umurimo mu Rwanda akaba avuga ko umuntu atarenza amasaha 45 mu cyumweru. Ibyo ni umwavoka umwunganizi w'amategeko ubivuga, ubisobanura ko VW yica amategeko nkana. Iyo imodoka idashashagirana hakavaho akarangi, ugasanga hari akantu kabavuga ko iyo hari lac yajeho, ugasanga harimo akantu kakobo cyangwa kaka ugasanga hajemo rost iyo hajemo akantu gato, ugasanga mu modoka karoseri hari akantu kanduyeho gatoya cyane nk'agashinge, ariko ugasanga ari irangi ritakiriho. Hari igihe byiza na hari igihe byiza na rwose atari ukubera ko ngo wakoze ikosa. Hari igihe donko imodoka zina za Fiat cyane ushanga kavuyeho kuri sinzi uko navuga mu Kinyarwanda, mu Kidage niho mbizi, usanga hariho akantu ka rosto gatoya cyane. Icyo gihe baguca amafaranga baragupenaliza, baravuga ngo ni rosto ni ingese akagese tugese dutoya ya, ariko na gatoya cyane gatoya. Hari igihe kizana, hari igihe kaza muri karoseri, donko karoseri igomba kubishashagirana imeze neza, urabona nka benzi uko ziba zimeze, igomba kuba igashagirana buri gihe. Iyo wibeshyereho kakazaho, hari n'igihe utwara imodoka cyane imicanga ikaba yakwikubitaho, noneho yaba imicanga yakwikubitaho ugasanga hajemo muri karoseri hajemo umwanda. Icyo gihe nyine yayisha uburanga beyisha ubwiza bwayo, ntabwo igishashagirana neza ijana ku ijana. Ikintu noneho iyo ugonze noneho bahita bakwirukana, nta preavis, nta nteguza, nta n'icyo baguha. Ya nuko bimeze, nuko biteye nyine ngiyo mikorere ya Volkswagen mu Rwanda muri tagisi. Ya bo ikindi kontra nyinshi ntabwo zanditse, nta nizo bagira, abenshi nta kontra babaha kandi babikora nkana. Mbo umukozi wo hejuru ndakeka ari umudage wavuyemo utagikoramo, wakoraga muri VW, yabwiraga nyine iriya ya journal yitwa Bilibi, yemeza ko iyo diri yo kuzana VW mu Rwanda byari marketing, babikoze nkana. Yaba iyo move app yitwa move, yaba gucuruza e-golf, ntabwo bikora neza. Ariko abashefu bicaye South Africa muri Afurika y'Epfo ntacyo bibabwiye, kuko bashaka gukora marketing ko mu Rwanda bakora Volkswagen ari Kagame niko yabishakaga, ari uriya mugabo muri Afurika y'Epfo niko yabishaka, na VW niko yabishakaga. Bose baratsinze, abaguyemo ni abakozi. Ubwo hariho n'amafoto menshi cyane yerekanaga bira byose mwabonye muzi, ukuntu nyine bavuga ngo mu Rwanda abantu bose ku isi baze ko mu Rwanda bakora VW. Bo noneho uwahoze ategeka VW Rwanda yarahigimye, none yarasezerewe. Mu kwa kabiri k'uyu mwaka wayoboraga VW Rwanda yarirukanywe kugira umusaruro muke, umwuka mubi muri kampani, byatumye Mikayera Rugwizangoga w'imyaka 34 wize mu Budage asezererwa. Nyamara yari yungutse 117% kurusha umwaka wabanjirije, kandi abakozi be baramukundaga cyane. Ariko ngo yanyuranyije n'amabwiriza ya VW, kandi ntiyishimiye uko VW yitwaraga mu Rwanda. Ibyo bivugwa n'uwasigaye bakoranaga, wasigaye wo muri aracyahari muri iyo VW baracyarimo, ariko Mikayera we yaragiye Rugwizangoga. Ngo Thomas Schaefer uri utegeka VW South Africa, nkireka ko ari unategeka VW muri Afurika yose, je niko mbikeka ariko ntabwo nabihamya, yabwiye Mikayera Rugwizangoga ko yakwigendera inzira z'ikigendwa ariko nta nduru, ndetse akanahabwa imerekeza y'amezi atatu, kuko abandi nta nicyo babona bagenda nta n'igipeso bahaye kindi. Bo inkuru naho irangirira ngibyo imikorere ya VW mu Rwanda, ariko ntabwo bitangaje n'ibindi byinshi bavuga uko ikora i Berlin nabyo biteye agahinda. Icyo nakwibutsa gusa wenda abatayizi VW ni uko muri Amerika bashakuje ko yahumanyaga imyuka mu kirere, ndakeka bayiciye miliyari 31 yazitanze nta mananiza nta n'induru. Ariko mu Burayi ubu ngubu iri kwishyura, ariko yishyura ari uko bashatse bavuka bagize gute, kandi kwishyura makeya, ku buryo nyine abantu bibaza batari ko kuki Abanyamerika ibyo bavuze bakoze bikorwa, ariko mu Burayi cyangwa ahandi ugasanga abantu batseta ibirenge. Ngiyo rero niyo ni new economy, niko bimeze,
nta gitangaza kirimo n'ayandi makompanyi menshi nuko akora bo ubwo nampagarikiye aho ngaho ngibyo ibya kompanyi moderne Kagame azana mu Rwanda inyinshi muzasanga ari ukuzikora kunyunyuza abaturage hanyuma ugasigara n'umunyu wagira ngo uranabaza ahubwo bikakuviramo gusanga ko ari wowe mugome cyangwa ari wowe wica amategeko cyangwa ari wowe usebanya bo ndekeye aho ngaho murakoze ngibyo ibya bebe mu Rwanda urakoze cyane mba dukubona nagira ngo nyine ku kantu nyine tubanze tukabwire abakunzi ba radio itahuka n'informasiyo gusa twabahaga ubu rero tukatangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tariki ya 15 z'ukwa 10 2020 ikiganiro cyacu cy'umunsi rero twakize ngo Nyaruguru Kagame bamukoze mu jisho ngo ibyemezo bye ntibivuguruza iby'urukiko ku kibazo cy'ubutaka cyangwa se ikibazo cy'isaranganya ry'ubutaka ahangaha aka kantu nakashyizemo kubera ko nabonye ari ikintu gitangaje cyane aho abayobozi muri kiriya gihugu n'ikintu gishyashya mutigeze mwumva aho abayobozi bavuga ngo ibyemezo bya Kagame ntabwo bivuguruza iby'urukiko ibyo ni ikintu gishyashya numva nta muntu umugize cyumva mu Rwanda ahangaha ariko akaba ari n'ikibazo kindi cy'uko Kagame atakigaragara njye sinshaka kugusupikira ngo ararwaye yarapfuye yagize gute gusa njyewe ndareba imiyoborere hari ibibazo mu Rwanda bidakemuka ibibazo byoroshye bigoye abaturage bitera induru mu gihugu ibibazo byaboze byaboreranye byabuze gikemura ukagira ngo mu Rwanda nta muyobozi uhari icyo kibazo cya mbere akaba ari ikibazo cyabannyahe abadukurikiye kuri radio itahuka mbabwire ko ku ngingo yacu ya kabiri turavuga ikibazo cya Gerard turabaha ubuhamya bwakozwe n'umuseke rwa ubwo buhamya akaba ari bwaratanzwe akenshi n'abantu numva basa nkaho ari abantu barokotse jenoside b'ababyeyi b'abatutsikazi barokotse jenoside mwumve ukuntu bavuga Gerard uraye neza mwumve uwo muntu barimo gufunga mwumve ukuntu abatutsi barimo kumuvuga abatutsi barokotse jenoside ukuntu bari kumuvuga neza murumirwa mwe muribaza muti uriya muntu afungiye iki ubwo nagira ngo mbanze nyine ndarike abashaka gukurikirana iyo ngingo ku kibazo cya Gerard ko tubivuga mu kanya ku ngingo ya kabiri noneho rero dukomeza ingingo yacu kuva muri 2017 kiriya kibazo cyo muri Barinyahe muzi ko ari ikibazo cyateye induru ndetse amashyaka yose ya opposition yarabivuze muzi ko P5 amashyaka ya opposition akorera hanze twasohoye itangazo muraryibuka ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 2019 twamagana akarengane gakorerwa abantu bo muri Barinyahe uyu munsi nako ejo hashize nanone ni hashize n'imitatu nduba tariki ya 12 tariki 12 z'ukwa 10 2020 Ntaganda Bernard Ntaganda utegeka pese mbere kuri na Ingabire Victor Ingabire wa Darufa umurinzi nabo bandikiye perezida wa Repubulika ibarwa ndabibasomera mu kanya bamusaba ko yahaguruka akagira icyo akora kuri kiriya kibazo cyo muri Barinyahe kimaze kurambirana nagaterera nzamba cyabuze umuntu ugikemura nyine akabona kituma twiba kiriya gihugu perezida aracyahaba abahehe ko bisa naho cya gihugu kitakigira umuntu ukiyobora akaba nazo mpamvu wenda muri Nyaruguru basigaye ibintu yavuze ibintu yategetse basigaye babisuzugura bakavuga ngo ibyo Kagame yavuze ntabwo bivuguruza urukiko bisa nkaho batangiye wenda kugenda bamwibagirwa cyangwa se barimo kumukoza igiti mu jisho ukibaza uti bimeze bite ko ubundi ibyo bintu bitabagaho bimeze bite ari hehe uriya muntu noneho basigaye bakoza igiti mu jisho n'ibibazo byoroshye byagombye gukemurwa mu gihugu ugasanga byarapoteye byabuze gikemura bimeze bite uriya mutegetsi ari hehe naho ngaho ni muri iyo kade tubaza uriya muntu arahari ajya ku kazi azibera mu gihugu cyangwa se ntakibasha bimeze bite ameze atari hehe ko ataboneka muri cya gihugu kuboneka ndashaka kuvuga ko ataboneka ngo akemure ibibazo bimaze imyaka n'imyaniko byarabuze igikemure ahangaha rero reka nshake ibarwa banditse bariya Ntaganda yanditse iriya barwa Ntaganda na Ingabire banditse murumva ko ari ni ibarwa ikomeye irimo ibitekerezo byinshi
akana nimwumva ibyo banditse ahubwo muranibaza muti eske koko kiriya gihugu gifite umuntu ugitegeka ugitegeka ari he ko tutamubona ibibazo byaboze bikagira hariya byarabuze gikemura bite ko gihugu gisa nkaho cyabuze umushumba ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye murumva ibibazo uko bimeze reka nze mbasomere ibarwa ingabire na ntaganda bandikiye perezida Kagame ngo ibarwa ifunguye igenewe umukuru w'igihugu munyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Kigali Rwanda ngo gutabariza impamvu gutabariza abaturage ba Kangondo ahangaha bagize ikinyabupfura banga kuvuga ko ari muri Banyarwanda ariko tubizera tuzi dukoresha ni izina ryo muri Banyarwanda ngo nyakubahwa perezida ubwo ni Kagame nako ni Ntaganda na Ingabire bandika ngo nyakubahwa perezida ngo kuva mu kwezi barwa yanditse ku itariki ya kangahe 12 z'ukwa 2022 ngo nyakubahwa perezida kuva mu kwezi kwa Nzeri mwaka w'2017 abaturage bo mu mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo Nyarutarama ahitwa Kangondo bari mu mayira abiri kuva ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo bwafata icyemezo cyo kubambura bya kiboko byo kuba byo kubimura bwa kiboko muri gakondo yabo ngo nyakubahwa perezida nkuko abo baturage babisobanura ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo bukaba butabihakana cyane cyane ko abishoboye muri bo iki kibazo bagishyikirije inkiko aba baturage barimurwa kugira ngo aho bari batuye hahabwe umushoramari ngo ugomba kuhashyira ibikorwa rusange bifitiye inyungu rubanda aha hakaba ariho havukira ikibazo kuko bitumvikana ukuntu abayobozi b'akarere ba Gasabo ubuyobozi bw'akarere bwa Gasabo bwivanga muri iki gikorwa bwimura ku ngufu aba baturage nyamara hagomba kubaho ubwumvikane hagati yabo n'uwo mushoramari dore ko bigaragarira buri wese ushyira mu gaciro ko ibyo bikorwa azahashyira bitakwitwa mu rwego rw'amategeko ibikorwa rusange ahubwo bizaba ari ibikorwa by'ubucuruzi bigamije inyungu bwite z'uwo mushoramari nyakubahwa perezida ntabwo dushaka kubibutsa ibikubiye mu itegeko nshinga ry'u Rwanda dore ko ari mwe munashinzwe kuririnda ariko kandi ni ngombwa ko tubagaragariza ko ubuyobozi bw'akarere bwa Gasabo buri kuryica nkana cyane cyane ingingo ivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa tukaba dusanga ubuyobozi bukwiye kubiryozwa dore ko bukomeje no kwirengagiza andi mategeko atandukanye kuko rero amategeko agenga iyimurwa ry'umuturage ku butaka bwe ku nyungu rusange biteganya ko mbere iyo kwimurwa umuturage agirana amasezerano n'umwimura akubiyemo ingurane agomba guhabwa ibarwa bishingiye ku igenagaciro ry'umutungo utimukanwa wa nyir'ubwite iyo amasezerano atubahirijwe mu gihe cy'amezi ane impande zombi zivugurura amasezerano maze ingano y'igenagaciro ikiyongeraho 5% y'igenagaciro ryari ryemejwe mu masezerano ya mbere atubahirijwe nyakubahwa perezida imitungo y'abaturage bo muri Kangondo yarabaruwe kuva mu mwaka wa 2017 nyuma bagirana amasezerano n'umushoramari yerekana neza ingurane yagombaga kubaha aha bikaba bigaragara mu masezerano
ko masezerano ko abo baturage bari bumvikanye n'umushoramari ko abaha ingurane y'amafaranga naho abandi bagahabwa ingurane y'amazu angana n'inzu babagamo. Nyakubahwa Perezida, umushoramari ntabwo yigeze yubahiriza ibikubiye mu masezerano yagiranye n'aba baturage, nyamara nk'uko biteganywa n'amategeko y'imbonezamubano, amasezerano hagati y'impande bireba abayabaye itegeko. Bivuze ko impande bireba zigomba kuyubahiriza nta mananiza. Abaturage inzego zinyuranye za leta zirimo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, umujyi wa Kigali n'Inteko Ishinga Amategeko, ndetse na bamwe mu biyambaje inkiko, ariko kugeza ubu ikibazo cyabaye agatereranzamba. Ikibabaje kandi giteye agahinda nuko abaturage babaye impunzi mu gihugu cyabo nyuma yo kwirukanwa aho bari batuye, dore ko basenyeweho amazu nyamara batarahabwa ingurane zabo n'umushoramari. Nyakubahwa Perezida, abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda bakorera abatavuga rumwe na leta y'u abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda baba mu gihugu imbere, barasanga bidakwiye ko aba baturage bakomeza kurenganywa bene aka kageni n'inzego za leta zirimo ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo, nyamara ari bwo bwagombye kubarenganura. Aha kandi biragaragara ko ubuyobozi bw'akarere bwivanze cyane cyane ko bwinjiye muri iki kibazo, bukitwara nk'aho ari bwo bwagiranye amasezerano n'abaturage, nyamara bugomba kwitwara nk'urwego rwa leta rugomba gukiranura impande zombi bishingiye ku masezerano abaturage bagiranye n'umushoramari, kugeza ubu bigaragara ko asa nk'aho ari baringa. Nyakubahwa Perezida, abatavuga rumwe na leta baba imbere mu gihugu barasanga ikibazo cy'aba baturage kibangamiye ubuzima n'umutekano rusange wa rubanda, dore ko bamwe biyemeje kugaruka mu mitungo yabo byaba ngombwa bakabatsinda, dore ko babayeho mu buzima bubi nyamara bari bariteganirije, none leta ikabakenyeza rushorera. Abatavuga rumwe na leta baba imbere mu gihugu barumva igihe ari iki ko umukuru w'igihugu ahaguruka akarengera aba baturage ba Kangondo bamutoye, dore ko banamutakambiye mu nzira zose, kandi ibi nta nubwo ari igitangaza. Ibi ntabwo ari igitangaza bibaye, ibi nta nubwo ari igitangaza. Ibi ntibyaba bibaye ubwa mbere umukuru w'igihugu ahaguruka akajya gukemura ibibazo bibangamiye abaturage ngo by'ubwoko bwose mu Rwanda, n'ubwo bwose ngo akajya gukemura ibibazo bibangamiye abaturage ngo n'ubwo bwose, ariko ngo dusanga atari uburyo bwiza bw'imiyoborere ko umuntu umwe ari we Perezida wa Repubulika ari nawe ugomba gukemura ibibazo byose by'Abanyarwanda barenga miliyoni cumi n'ebyiri. Ngo tubifurije kubyakira neza Madamu Victoire Ingabire, Perezida w'ishyaka Darufa Umurinzi asinye, na Maitre Ntaganda Bernard, Perezida fondateri w'ishyaka PS Imberakuri nawe yasinye. Bimenyeshejwe Inteko Ishinga Amategeko imitwe yombi na komisiyo ishinzwe uburenganzira kuri kiremwamuntu.
ibarwa ngaho naho ngaho itangirira naho ngaho irangirira nako murumva ko ari ibarwa isobanutse bandikiye perezida wa Repubulika mureke tutegereze turebe icyo zakora ahangaha rero nkuko umusoma muri ibarwa urabona ko Kagame ntahari mu Rwanda ntaboneka iki ni ikibazo gishaje kimaze imyaka itatu kiravugwa kikavugwa abantu barashakuje bagize bate amaradiyo yaravuze yarashakuje amaradiyo yigenga barabafunza opozisiyo hanze yarashakuje yize gute nibyo bintu byirirwa mu makuru icya kibazo cy'abantu muri banyahe kuvuga uti kuki batagikemura ahubwo kanabaza uti eske abayobozi b'inzego abayobozi bandi basanzwe bakorera FPR mu Rwanda abadepite n'abandi bayobozi bandi hari amabwiriza baba barabonye ababuza kuvuga iki kibazo bakavuga ati mwebwe muzaruce mu rumire nta muntu numwe ugomba gukopfura ngo agire icyo kivugaho ikibazo kigomba kuvugwa n'abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi gusa baba imbere mu gihugu n'abantu baba hanze ibi bintu biteye bite Kagame ari hehe kugira ngo perezida wa Repubulika kugira ngo iki kibazo kibe mu nzira abaturage barenganurwe bajye mu bintu byabo babone ingurane zabo cyangwa se basubize ubutaka bwabo ibi bintu bimeze bite ari hehe iki akaba nacyo ikibazo umuntu yabaza nanone umuntu aribaza hari urabuyurebye urabona ko abantu batangiye kumutinyuka hari inkuru ivuga ngo abantu ngo bese nshake inkuru ko yitwa ntaza kubabeshya inkuru ivuga ngo muri Nyaruguru bese nshake iyo nkuru mu Nyaruguru ngo batewe impungenge no kuba bagiye kwamburwa ubutaka bita ko ari ubwa gakondo yabo yanditswe na Kigali Today iyi nkuru reka nshake itariki yaryo iyi nkuru muri iyi nkuru hari ikintu kidasanzwe bavugamo mwebwe gishobora kubakura umutima mukavuga muti Kagame kera baravuga ngo ahera ngo yigize kure ntahitagira ihembe cyangwa se ngo yahigaga ngo yahiye ijanja sinzi ukuntu bavuga mu Kinyarwanda gutyo bigeze aho kubera ko yabuze atakiboneka ibintu byarapfuye basigaye naho bavuga bamuvuguruza muri buka ko hari audio sinzi wenda bari bushyiraho mu kanya simbizi hari audio abintu Kagame yigeze kuvuga avuga ko ikibazo cy'abantu bavuye hanze bahungutse bavuye hanze bagashaka gusubira mu masambu yabo icyo kibazo ngo atari ikibazo kigomba kujya mu nkiko yaravuze ngo ni ikibazo cya politiki kandi Kagame afite rezo kamimu nubwo ibintu byinshi tujya tumuhakanya tumurwanya kuko akora amafuti menshi cyane ariko aho ngaho yarafite rezo kamimu ko yaravuze ati icyo kibazo ntikigomba kujya mu nkiko ni ikibazo cya politiki aravuga ati atanga urugero ngo bari mu mwihero ngire ngo aravuga ati ubu ngubu niba njye narahunze nkagaruka mpungutse nyuma y'imyaka mirongo ingahe ngasanga isambu nari gakondo ya data na mama iyo sambu yacu yatuyemo hagati aho ngo yagiyemo abantu ijana ituyemo n'abaturage ijana mugenda narahunze naragiye ndaza mubwira abantu ngo abaturage ni mubavane munsi bene isambu yanjye ahangaha urumva ko kamwe mafikerezo noneho rero we umva ko yaravuze ati ntabwo iki kibazo kigomba kujya mu nkiko kigomba gukemurwa ni ikibazo cya kigomba kubona igisubizo cya politiki aho ngo rwose afite rezo ndumva icyo cyo rwose nta wabona aho umuhera umukritika bo noneho rero ikibazo gikomeye ahangaha ni uko abayobozi ngo barimo n'umukuru reka ndebe ni ibintu biteye ubwoba ngo abayobozi ngo harimo abayobozi bagiye ndumva hari abantu ngo bahunze muri 59 ngo bakomoga ku mushefu ngira ngo witwa Sehene ngo bari muri Nyaruguru bari mu irango sinzi hariho noneho ngo bagarutse ejo bundi bahungukanye na FPR ngo bashaka kujya gusubirana amasambu yabo kuko ngo wenda se yari umushefu yari umutware kwa noneho ngo byageze bite mu gihe mu 1930 ngo umushefu twa Sehene ngo yabuze ahantu aragiri ngo yabuze amazi noneho ngo yimura abaturage bari batuye aho hantu niko mu nkuru byanditse ngo arabimura ku ngufu arabirukana kugira ngo inka zige zibone aho zishoka ubwo na abo bari batuye ahari amazi noneho nawe ahunze muri 59 amasambu yabo abaturage ngo barayaka leta yabasubiza basubira barongi bayaturamo bahungutse nanone bashaka gusubira mu masambu birananirana noneho ibi byose ngo barabura ngo kuko nta ngufu bafite abahungukanye nayo FPR bafite umuryango bafite ingufu
baraburanye ngo bararutsinda nyine barabimanganya no muturage arabaza atari ko ko Kagame yavuze ko ibi bintu bitazongera bitagomba kujya mu nkiko ko iki kibazo kitagomba kongera kugaruka ko nta muntu ugomba guhunguka ngo aze yamura isambu abo asanze mu gihugu biti noneho ngo abayobozi bari baraho ngaho ngo barimo n'umukuru w'intara ngire ngo niba mu nasomye neza kandi ndebe naza kumubeshyera ngo batunguwe aba baturage ngo batunguwe nuko mu minsi yashize ngo bagenderewe n'abayobozi barimo na guverineri w'intara y'amajyepfo bakababwira ko urubanza baburanye bagatsindwa rugomba kurangizwa abo baturage ngo baratsinzwe bagomba kwamburwa ubutaka bwabo ngo ko ibyo Perezida Kagame yavuze bidakuraho icyemezo cy'urukiko ngo n'abayobozi babivuze ngo ibyo Perezida Kagame yavuze ngo ntibivanaho icyemezo cy'urukiko kandi mwumvise amagambo yari yavuze mu mwiherero asubiza kuri icyo kibazo cy'abantu bashaka kwisubiza amasambu abantu bahungutse vuba bashaka kwambura amasambu bashaka gusubirana amasambu bahoranye kera mbere y'uko bahunga mu za 59 bo noneho aba bayobozi rero baravuze bati Kagame ngo nta ibyemezo bye ntago bikuraho icyemezo ngo ibyo Perezida ngo yavuze ngo nibikuraho icyemezo cy'urukiko ngo Vesine ngo nirora utuye muri kuri uriya musozi ati baratubwiye ngo Perezida ntavuguruza inkiko kandi ngo nta n'umwanzuro yaduhaye ugaragaza ko aturenganuye noneho ngo arundi muturage wabajije ikibazo aravuga atari ko muvuga ko ngo Perezida ngo atavuguruza inkiko aravuga ati uramutse ukoze icyaha bakagukatira burundu Perezida akaza agatanga ihumure bakagukorera liberasiyo kwa kundi kugirira imbabazi bakagufungura ati bagufata bakagusubizamo uwo ni umuturage wabajije icyo kibazo ariko ahangaha icyo nshaka kumvisha gusa ni uko kuri njyewe ni ikintu gishyashya ko umuyobozi wo mu Rwanda aza akavuguruza Kagame akamukubita kubabyita kumukora muri jisho kare akagini akavuga ngo ibyemezo bya Kagame ntivuguruza urukiko ni ikintu gishyashya kuri njyewe sinzi ni abandi ko babyumva ariko njyewe ni ikintu gishyashya njyewe nkaba mbibona ko wenda bishoboka biterwa n'uko niko nkeka ko Kagame atakiboneka abantu batangiye kumwibagirwa ibibazo byarabuze ibyo bundi barinyahe n'ibibazo byinshi hirya no hino nta kiboneka ngo akemure ibibazo byabuze uyikemura wenda nkabiha byo muri barinyahe nta nubwo ashobora kuderega abantu barabitinya kuba bafata umwanzuro bazi ko abaturage barengana ariko bazi ko ari we wenyine ugomba gufata icyemezo abandi bategetsi wenda baratinye bati ntawarenganura bari abaturage biriya ni ibintu bya Kagame nawe ntaboneka mu gihugu ntawe umubona ntawe uzi niba ajya ku kazi niba yirirwa aryamye niba abahehe niba byuka ntawe ubuzi ibyo byose bibazo byarabaye none rero kubera ko abaturage bamubuze atakiboneka urabona ko n'imyanzuro ye amabwiriza yagiye atanga ku kiri iki kibazo cyo gusaranganya ubutaka urumva ko abantu basigaye abaturage abayobozi be basigaye batera ishoti bati ibyemezo bya Kagame ntabwo bivuguruza iby'inkiko umva ni ikintu gishyashya ariko gifite gitewe n'uko wenda umuntu atakiboneka bamubuze wenda batangiye nyine kumwibagirwa ibyo avuga byose babishyize ku ruhande nyine batangiye kwikorera ibyabo nuko mbibona bo reka ndekere ahangaha Mbaduko nawe ugira icyo utanga igitekerezo cyawe kuri iyi ngingo ijambo rya Mbaduko urakoze cyane ya ndumva utangaye cyane kuko abaturage bari kuvuga yuko ngo Kagame ngo bashobora kuba bamuvuguruje nge ndabaha ukuri ndabaha baravuga ukuri nibyo kubera yuko ibyo bavuze nibyo Mbaduko mategeko ibyo bavuze mu buryo bw'ubucamanza nibyo Perezida ntavuguruza inkiko byo ndabyumva ariko ni ikintu gishyashya mu Rwanda ko kivuga n'abategetsi bo mu Rwanda nicyo nshaka kuvuga urakoze komeza ya Kagame ntabwo akemura ibibazo Kagame nta na rimwe ajya akemura ibibazo icyakora ni ugutera akoresha iterabwoba gusa ariko ntabwo akemura ibibazo icyakora ni ukuza agakora show akaza akisihinga akidoga agafata mikoro akagenda azenguruka icyumba arimo kinini cyane atera abantu ubwoba hanyuma akaza agakora show akongera akigendera ni dongo ni entertainer cyangwa ni actor umuma shauspira mu kidage umuntu uza akavuga ibintu kandi kenshi usesenguye neza arivuguruza cyane ibyo yavuze mu cyumweru gishize ntabwo ari byo uvuga uyu munsi ntabwo ari byo azavuga ukwezi gutaha ntabwo ari byo azavuga umwaka utaha ubisesenguye rero ntabwo ushobora gukurikiza
ibyo Kagame yavuze uzagira ikintu na kimwe ukora gishoboka ntacyo biriya uvuga ngo yavuze ngo ikibazo igisubizo ni politike ku masambu yo mu Rwanda ku bantu bahungutse nabyo ni ikinyoma cyambaye ubusa uti gute wese yabigenje ate reba urugero yatanze we yakoze ureba yagiye gushyingura nyina yakuye hehe urebe ibintu byo mu ruhango afite urebe ibintu amasambu afite yafashe hariya yagiye gutura kuri muhazi nayo se yamuraze nayo abaturage bavuze bati turagukunda wowe wadukije jenoside none turayaguhaye hanyuma ujye hariya yubatse uriya muturirwa wa mbere yubatse uriya umeze nka elipse kuri hari gare hari hari gare no bari Kigali bayita Kigali City Tower yeah, yes Kigali City Tower yahafasha ya te si we buriko wambura abantu biriya bavuga ngo bya Kangondo byaje gute si we wabiteye muri en resume Kagame ni utera ibibazo ntabwo abikemura ikindi wenda nakongeraho nuko yiyemeje bamusinumye om for or kuba om for biravuna cyane ni ingendo ivuna cyane nko kuba ari intore izurusha intambwe biravuna cyane kuko ni igihe yabaye faible agomba gukina ko ari om for ubwo abandi turwara ibicurane tukabyemera tukagenda dufite za mushwane cyangwa dufite ibinibi we ntabwo agomba kwerekana ko ari faible kwerwa ibicurane akaba ari nayo mpamvu ari kwihisha kubera ko ashobora kuba afite ubusembwa abandi bose twese twemera ko dufite ubusembwa nta muntu imana ko yaturemye hari umuntu ntabwo yuzuye umuntu ni imparfait hari faiblesse rero tuba dufite we ashobora kuba afite faiblesse imutera ubusembwa akaba aje gituma atajya no kuri kamera ngo bamugaragaze neza bamwerekane ko muri rupe bamwerekane neza akaba ariyo mpamvu ari gutinya kujya ajya aho abandi bari ari kugira gute kubera ko yemeje kuba om for ariko om for ukoresha iterabwoba kuko abandi nahitere kandi ko byagenze mu minsi ya nyuma nawe byaramupokeranye biramupfana atari nawe atangiye kujya yihisha ya kuko yapfuye na yarihishe completement yarabuze yara nta atakigaragara kandi n'abantu bose yatanze n'amategeko nabo barayasuzugura amategeko menshi yatanze nyuma muri 45 bose barayasuzugura nabi rero abaturage bari kumukoraho cyangwa abacamanza bari gukora nibyo ariko tugaze kuri banyahe iyo letre na yusomye na yumvise ya Maitre Ntaganda na Madame Victoire Ingabire ibyo bavuga nibyo biteye n'agahinda kiriya kibazo ko kimeze koko kandi urebye aho cyaturutse n'ukuntu bagiye abari abategetsi bagenda babeshya barabanje baravuga ngo bari gukura abaturage mu manegeka ngo imvura itazabahitana ngo abaturage bari batangiye bazahera bya Kimisagara n'ahandi hose bagenda ariko basatira za nyine za banyake bati turashaka kubakura mu manegeka abaturage babitera ishoti bahita bamenya ko atari byo bati muradukure mu manegeka kandi aho dutuye nta muntu n'umwe wari wagira icyawa ahubwo ahandi hari amanegeka mubihorera bageraho basa nk'ababiretse barabireka babivaho nubwo batangiye ibindi biza kuba kimomo kumenyekana yuko niba bashaka kwashyira Green Hills niba ruriya Denis Karera ushaka kwafata niba ari ngo afite amazu yubatse ngo akaba yarabuze abayajyamo birakomeza birasakuza birazurungutana nibwo ariko abaturage bihagararaho ndakeka n'uyu munsi bamwe bihagazeho nibwo batangiye kubabwira bati mugomba kuvamo ku ngufu abaturage barakomeza baraburana bakurikiza amategeko yo mu Rwanda uretse ko atubahirizwa kuko kuvuga ngo iriya letere ya ba Maitre Ntaganda na Madame Ingabire niyo ibisobanura neza ko aho kugira ngo leta cyangwa abashinzwe ubutegetsi muri mu mujyi wa Kigali cyangwa hariya nyine muri Gasabo bajye hagati barenganure umushoramari n'abaturage bo bibereye ku ruhande rw'umushoramari nabyo ni biteye agahinda ariko mu Rwanda niko bakora hakora ikintu kimwe hakora urwego rumwe arirwo ruriya executive ruriya ya nibari nyubahiriza tegeko nibari iki nikora yonyine ibindi byose birimo babishyize mu kwakwa hasi cyane bikaba biteye agahinda ariko abaturage barabivumbuye ibyo bavuga nibyo bazi uburenganzira bwabo ubundi kwimura umuntu ukamwimura kuriya mwagombye kuba mwumvikanye iyo mutumvikanye hari biragaragara ko hari ikibazo ikindi nanone njye mbona mu gikomeye cyane kibi cyane nuko iyo bari abaturage bari kwimura kuriya ni bagomba nibatabikoze n'ahandi hose bizakomeza bizana akavuyo
noneho hazajya haza ufite imbaraga azajya agenda buri teka asimbura abandi yirukana abandi nabo ngabo bavuga ngo bafite imbaraga ubu ngubu bagiye bashaka gukuramo abaturage nabo umunsi umwe hazaza abandi bafite imbaraga nabo bakuremo ku buryo rero igihe amategeko tubahirizwa mu Rwanda amategeko yanditse biyandikiye kandi bikiriyeho batayubahiriza biratanga urugero rubi kandi nabo rishobora ubwabo kuzabagiraho ingaruka mbi ubu ngubu nabo baturage ba Kangondo cyangwa babanyahe ariko ejo nibo cyangwa ni abandi bantu bari kurebera bari ku ruhande bavuga ngo buriya abaturage bwo hasi bw'umucafu babwirukane babujyane kuko ibyo bariga byose abaturage nibo bari gutsinda inzu biyubakiye niyo bavuga ngo bayubatse nabi cyangwa ni ngo ntifite ngo agaciro gahambaye icyo gihe amategeko yarabyemeraga ntabwo waza kuba kubita ngo ntabwo bari bafite igishushanyo mbonera icyo gihe ibyo bishushanyo mbonera ntabyari bihari na Kagame na yashatse yatubwira ko ejo bundi babyafashe mbone bishushanyo mbonera abimenye ejo bundi nta nibyo yaraze nta nubwo araze n'icyo aricyo ku buryo reka n'indi mijyi myinshi yo muri Afurika ntabwo ari kemeze ntabwo ifite ibishushanyo mbonera niba na Kigali ashaka kugira paradizo ashaka kugira gute ariko abo baturage kukibana n'ese kukibananira kubaha ingurane hanyuma bakigendera bakajya kuba kandi ibyo biturage abaturage nta kindi bari gusaba babaha ingurane naho umuntu uza gukora business yambura abaturage iyo bizinesi ashaka kunguka bingana iki normaloma uwo mucuruzi afite amafaranga menshi ufite bizinesi yaba ari Green Hills yaba ari indi yaba ari iki yaba ari Denis Karera bafite amafaranga kuki batari pure yo kwihemba guha abaturage ngo babahe amafaranga yabo bakeneye bimuke bagende ko abaturage batari kuvuga ngo ntabwo bazagenda ubundi hano normaloma hano mu Burayi aho bipfira ni uko umuturage avuga ati ntaho njya mukora ibyo mushaka ntaho njya ibi ni ibyacu ni ibya sogokuru na sogokuruza ntaho njya abandi batatu turakora ibikorwa remezo turashaka kwacisha par example G5 turashaka gukora antenne za G5 umuturage ati na ntaho njya mu byandi ibintu byanya handi ntamo ntabwo nabatse G5 bakaburana bakagira gute bagagira bakaba bavuga ati okay turabyemeye ariko ibikorwa rusange nibyo byonyine bishobora gutuma abantu bamwendamuniza bakagenda mu Rwanda rero byo bari gukora yo kuntu umuntu w'umushoramari azakirukana abaturage abamenesha mu gihugu cyabo nabyo byagombye kutubera isomo kuko biratanga urugero rubi umuturage nta jambo agifite mu gihugu kandi nk'uko abo banyapolitiki babivuze kubona impunzi mu gihugu cyanyu cyawe impunzi interne ziri mu gihugu na agasomborotso ni urugero rubi biraganisha habi ntabwo ari byiza byagombye guhagarara hakiri kare muri ko nabyumva niko mbibona kandi icyo kibazo ntabwo narwo cyari gikeneye perezida niyo yayo nta perezida nta ahuriye nacyo afite ibindi byo gukora agigira kuri za tablet zone riza abona n'abandi ba perezida bakugize gute ariko kiriya kibazo cyagumye gukegurwa n'amategeko ahari akubahirizwa nta kindi ese tu nta n'ibindi murakoze murakoze urakoze mbaduko reka tujye ku nyungu ya kabiri ingingo yacu kabiri turareba ikibazo cya Gerard Rwaneza yitwe muziko ejo ni ku itariki ya 16 z'ukwa 10 ejo niho urubanza rwe ruzaburanwa mu mizi gusa muzi neza ko ikibazo twagitsinzeho kenshi cyane ko ngenda mu Edouard ni oui. Seyose nagira ngo mu munota nanye ngire cyo mvuga kuri iyo ngingo okay sawa murakoze ndagira ngo nukubunganira kuko iyi ngingo naraye nyivuzeho nubwo wenda ntayitinzeho ariko ndasanga wenda namwe ari umwirengagiza kuko nkurikije ikiganiro naraye ngize kino kibazo cyagarutswe ejo mu nteko ishinga amategeko abadepite n'abasenateri batinya no kukivugaho bitewe nuko cyabajwe na Frank Habineza ari naho yafataga umwuka rwose ubona agiye kuzana kino kibazo ubona ko abanza guhumeka cyane ikibazo igisubizo bamuhaye kandi nabwo bamubeshye bamubwiye yuko inteko ntacyo yagikoraho ko abadepite batakinjiramo kuko yabo umushoramari n'abari abaturage baba barumvikanye bo bakaba basanga yuko abadepite ntacyo bakora magingo iyi ni komisiyo y'ubukene n'imibereho mibi y'abaturage hariya mu Rwanda yanabeshye iti ntabwo twebwe twakinjiramo kuko ntabwo kiragera ku ntera y'uburyo twakijyamo kandi mwibuke kuva mu mwaka 2016 17, 17, 17 uribuka periode y'abadepite bagiyeyo bakabamagana nubwo manda yabo yarangiye bari abandi bashyashya ariko abadepite ntabwo bavuga ngo ntabwo kiragira kuri desk yabo kandi nubwo wenda manda yabagiyeyo yabararangiye batakiri mu nteko iyo baje bakurikira bakomereza abandi barangirije
sinzi wenda niba mwagize opportunité kumva ibyo bavuze, numvaga aho ngaho wenda wenda mbaduko musanga muyirengagiza nkana, kuko Frank yakibajije agaragaza yuko abaturage bavuze yuko n'amaraso ashaka kumeneka, asaba abadepite ko bakiganira, ariko igisubizo bamuhaye bagiciye ku ruhande, bavuga ko umushoramari ari mu biganiro na bari abaturage, hari bamwe bafashe n'ingurane, ariko basanga ikibazo uko twe tukivugabo atari ko bakibona, bagica ku ruhande. Nicyo nagira ngo mbunganire. Urakoze Serge, urakoze. Ni ikibazo gikomeye, baragitinya ibyo byose, urabona ko bagitinya banga kukivugaho. Ntabwo se ikibazo kizwi n'isi yose, ni gute abadepite bicaye hariya batakizi? Ibyo ni ibinyoma nyine, mu gihugu wabanye nta kindi. Bo reka tujye ku ngingo yacu ya kabiri. Nongeraho nanje. Yego Edouard. Oui, komera. Ibyo Serge atubwiye na urakoze, ibyo Serge atubwiye na ndabyumvise ndabyemera. Igisubizo batanze ikiganiro cye nacyumvise cyaragitambutse. Igisubizo abadepite batanze, umudamu umudepite yatanze, nacyumvise ni ikinyoma cyambaye ubusa. Icya mbere, amakosa hafi ya yose yashyize ku baturage, oru ne sero contraire, yavuze ko abaturage babwiye ko ngo babahe ingurane z'amazu, bamwe ngo benshi bari baraze babyemeye, bagezeho bisubiraho. Ibyaho byanditse ntabwo mpazi. Ikindi avuga ko babemereye amafaranga, bamwe babyemeye ngo umubare munini ngo usa n'ubabyemeye, nabyo si byo, ariko amakosa avuga ko ari ku baturage, ntabwo leta cyangwa abashoramari, ntabwo abashoramari batana bavuze ko hari ikosa baba ko yaba ari hari. Ku buryo rero nkeka ko ibyo yavuze ntawe bihuriye n'ukuri, ntawe bihuriye n'amategeko. Ahubwo kandi nakongeraho nibutsa nuko iby'imitungo, iby'ibintu umutungo w'umuntu ntavogerwa, muzabibaze umuryango wa Rwigara, nibo bizi neza ukuntu bari banatsindiye byose, ariko uko byaje kugenda twese turabizi. Urakoze na gusubiza ijambo. Urakoze mbaduko, kira kibazo kiraremereye, ariko nkuko tubizi twese nubwo ko harimo ikiganza cya FPR, kubera ko nizo mpamvu nyine abayobozi bagitinya, bagatinya kukivugaho, bagatinya gufata umwanzuro, kubera ko harimo inyungu za FPR, ni ibintu byumvikana cyane. Bo reka tujye ku ngingo yacu ya kabiri rero. Muzi ko kiriya kibazo cya Gerard uraye neza igitwe, twamye tuvuga ko umuntu arengana, wenda harimo bavuga bati haha ati bari abantu nuko ari abahutu bene wabo bari kumuvugira, urumva icyo ngicyo ushobora kucyumva, ariko uriya muntu ni umuntu tuzi neza. Nzima mu nabwiye abantu nkavuga nti kiriya kibazo cy'igitwe mu kiturekere twe turabizi, twaravugiye uriya muntu turamuzi, hatazagira umuntu kukivangamo. Kandi ibyo twavuze twerekana ko ari umuntu w'inzira karengana, ibintu byabaye byose atarahari, yari yarahunze. N'umukuru ukuntu ari umuntu mwiza wafashije abantu bose, harimo n'abamurega ngo yahaye ngo yahigiye ngo amashuri abatutsi ngo akabaha ngo akazi ngo akabaha, nabyo bihinduka icyaha ngo kugira ngo bazamuvugire ngo bazamurengere, urumva ibyo nabyo babihinduye icyaha. Ariko muri rusange twerekanaga ko uriya muntu arengana, ibintu byabaye adahari, ahubwo hari ibindi bintu azira, wenda by'ishuri rye, ibitaro bye, ibintu yakoze ndari kuzira, amashari asanzwe yo mu Rwanda bashaka kumwigizayo kugira ngo wenda babifate, ibyo ni ibintu byumvikana bisanzwe. Ariko kugira ngo bamugire ko ibintu bya genocide ngo yagambaniye abantu, yagize gute, yahishe imibiri, yagize gute, ibyo ni ibintu twavuga ko ari ibintu bidafite agaciro. Noneho rero ubutumwa bwa ubuhamya twabahaye twe tubereka ko uriya muntu arengana, ari umuntu utagize uruhare muri ibyo byose byabaye 94 atigeze abigiramo uruhare na rumwe. Noneho uyu munsi nejo hashize hasohotse inkuru yanditswe n'Umuseke, njyewe iyo nkuru nanayishimye cyane, kugira ngo umuntu bagira nyigorogota bagiye kumubamba ahabonere ikinyamakuru nibura cyo mu Rwanda giha abantu ijambo, bagatambutsa ubuhamya bumushyigikira, ntabwo ari ikintu gisanzwe. Icyo kibereka ko nubwo bagiye kumubamba ariko uriya muntu afite abantu benshi bamukunda, kuko ibyo bari aba bantu bagiye kuvuga muri iyi nkuru y'Umuseke ni ibintu bidasanzwe, kubera ko baramurega ngo yarishe abapasitoro, niba yarahishe imirambo, ingengabitekerezo jenoside. Ariko aba bantu bagiye gutanga ubuhamya ni abantu barokotse jenoside, none babakecuru babaye gitwe bamuzi neza, bavuga bati ni umuntu wadufashije mu bintu byose,
umuntu mwiza ibyo bavuga baramubeshyera bavuga ati nta ngufu tufite twajya kumuvana muri prison ya byashobokaga twahaguruka twajya kumuvana muri prison ariko nta ngufu dufite mubyumve neza aha niho rero ubuhamya bufite agaciro bugakomeye kubera ko buratangwa n'abantu barokotse jenoside berekana ukuntu ari umuntu mwiza nta ruhare yagize nta ruhare yagize mu bintu bya jenoside mu bintu by'inzangano mu bintu ingengabitekerezo ko n'ingengabitekerezo ajya yigira n'umuntu ukunda abantu umuntu ukunda abantu nawe bakamukunda kuva kera aha ngaha rero ni ikibazo gikomeye kandi muzi neza ko ubundi iyo abantu baca imanza ukumva umuntu ameze nka kuriya wagombye kugira dute avuga ati ibintu tugiye kumukorera nibyo none se ko abantu ahubwo abantu bagombye kumutera amabuye bakaba bagombye kumusabira kumukatira urwo gupfa bakaba bagombye aribo bagombye kumumanika aribo bari kumuvugira biragenda bite wowe utuye hirya ikantarange uwo muntu uza kumwita umwicanyi gute niba abantu ahubwo wowe uri kuvuga ngo yagiriye nabi aribo bamuvugira none ni ikibazo gikomeye reka nze mbasomere iyi nkuru ni ikintu gikomeye kubera ko ni ubutumwa buvuye ku bantu nkuko inkuru ivuga abantu babacikacumu ni ikintu gikomeye cyane ngo ubuze iyo nkuru niyo Museke kuri tariki ya 14 z'ukwa 2022 ngo nejo hashize inkuru iravuga ngo ubuze kuri ku kibazo cya Gerard Rurayo neza arabizira abaturage bemeza ko arengana angaha rero ntarasomeye inkuru murabona ko twagumye kubabwira twamye tubabwira yuko haza abantu benshi gitwe bakaza gutera ubwoba abatanga buhamya uzatinyuka kumuvugira kuza kumushinjura na kazi ke azabibazwa azagira bamwe bakaba amafaranga abandi bakabatira ubwoba ukibaza rero uti umuntu azabona ubutabera ate niba abantu bagombye kumuvugira abantu bamuziho ubugwaneza abantu bamuvuga ibigwi abantu bamukunda niba batemewe kujya barateye ubwoba kuryo batashobora gutinyuka kujya kumushinjura bizagenda bituma umuntu azabona ubutabera gute aha ni ikibazo gikomeye ko umuntu atsinda urubanza ruko yabonye abantu bamushinjura se none ko abagombye kumushinjura ko bateye ubwoba aha ngaha barabyivugira ngo umuvuze neza arabizira umuntu ntabwo azabona umuntu umushinjura ni ikibazo rero gikomeye aha ngaha ni ikibazo gikomeye bo iyi nkuru reka tuyikomeze ngo yarahigwaga bariyeri yaho ijyaho ntiyarahari ibyo ni amagambo yandikwa na kiriya kinyamakuru cy'Umuseke ngo yarahigwaga bariyeri ijyaho ntiyarahari bamuteze muri gacaca arabisimbuka ubu nahimana nyuma yuko iruhande rw'ibitaro bya Gitwe habonetse imibiri y'abantu bikekwa ko bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse bakagira bakagira bamwe bafungwa bakekwaho guhisha amakuru mu bafunzwe harimo n'umuyobozi washinze biriya bitaro Urayeneza Gerard Museke wagiye muri kariya gace ushakisha amakuru mpamo y'abaturage bahazi neza no kumva uko kiriya kibazo kimeze ahangaha inkuru ndayisoma ukwiri hari abantu bashobora kuvuga nabi muri inkuru ntabwo ari inkuru yanjye ni inkuru y'Umuseke ntabwo ari abyihanganira abo ngabo bo Urayeneza Gerard okay dukomeze rero ngo amakuru Umuseke wahawe n'abaturage ngo uyu mugabo nako uyu muntu wanditse iyi nkuru abanje kwisegura kugira ngo wenda batazamurega ko ashaka kuvuguruza ibyo leta irimo gukora cyangwa se arimo wenda kwiyopoza kuri gahunda za leta aravuze ati amakuru Umuseke wahawe n'abaturage ntakuraho ubushishozi bw'inzego zikurikiranye bw'inzego zikurikiranye kuri Gerard Urayeneza nabo bafunganywe aricyo kuzimiza cyangwa ntakuraho icyaha wenda simbizi bo aricyo icyaha cyo kuzimiza cyangwa gutesha agaciro ibimenyetso cyangwa amakuru byerekeye jenoside bo Umuseke wageze Gitwe kuwa kane tariki ya 8 z'ukwakira 2022 ni muri centre irimo urujya n'uruza iterambere riragaragarira amaso hari amashuri hari kaminuza ndetse n'ibitaro batatu mu baturage twagiranye twaganiriye nta gahunda yo kubonana nabo twabahaye twabasanze mu ngo zabo tubabaza amakuru ahangaha izi nkuru
cyane cyane abantu batabaye muri kare kare batamuzi abanyarwanda bandi baturuka mu tundi turere batazi inkuru neza iyi nkuru irabafasha kumenya uwo muntu wari we uriya muntu ufunzwe bacha gukatira Burundi kuko barabivuze ko bazamukatira Burundi n'uguru banza turarutarirwa ariko turabizi ko ari abantu bavuye ikigali bakaza kubwira bakubwira abaturage ko bazamukatira Burundi rutandirwa nababyo turabizi rwose bo kugira ngo menye uwari we uriya muntu bagiye gukatira uwari we bo noneho uhamya bwawo rero witwa Adera Mukantembe afite imyaka 82 atuye mu mudugudu wa Rusororo akagari ka Murama umurenge wa Gitwe ni hariya habonetse imibiri y'abantu bakekwa kubishwe muri genocide yakorewe abatutsi ni nabyo uraherereza Gerard akurikiranyweho kuzimiza ibimenyetso uyu mukecuru avuga ko ibishinjwa uraherereza Gerard ari ibinyoma avuga ko uraherereza hari umugabo witwa Mpamo bapfaga imigabane y'amashuri muri kiriya gihe cya genocide amuziza ko Gerard yari diregiteri ndetse ngo abantu bamukunda ati yabarushaga kubigendamo neza nta wamwangaga uretse ko uretse akakaga kamuteye kandi nawe ntawe yangaga Gerard ntiyararaga iwe ubwo muri gihe cya genocide ngo ntiyararaga iwe ngo yararaga agendana baramube n'umugore we barabatutsi n'abatutsikazi ngo barayaha bavuyaha babunga batyo akomeza agira ati ntabwo Gerard hari ikintu yakoze mu ntambara kibi rwose ngo nta kintu Gerard yakoze mu ntambara kibi rwose izo bariyeri sinazigeragaho nange narahigwaga sinarengaga aha ngo nkubwire ngo nagiye aha ariko mu mibereho ya Gerard inaha izo zabariyeri bavuga izo zambunda bavuga sinarengaga aha ariko nta mbunda Gerard yari afite n'abana be ntazo bari bafite rwose nta kintu Gerard yari afite rwose umuseke wabajije Mukantembe tuti mutekereza iki ku ifungwa rye ati ifungwa se wowe ubu wagushaka yakubura cyangwa nge uwanshaka yambura Gerard yararenganye turabizi ariko nta bushobozi dufite bwo kumufunguza mumva amagambo yo mukecuru umucika cumu ngo Gerard yararenganye turabizi ngo ariko nta bushobozi dufite bwo kumufunguza ngo ariko yararenganye yaba afite baramube bane batanu baraho mu rugo yirirwa ababungana mu nshuti ngo bamubanire uyu mumbanire uyu Gerard akabirengaho akajya gukora iki koko unakarengane gahari asoza agira ati Imana niyo izamuhonora naho twebwe abana b'abantu ntacyo twakora uzamukunda Madelina uwo nundi mutangabuhamya nawe mushika cumu nawe atuye hariya igihe kirekire azi Gerard uraye neza uyu mukecuru w'imyaka 72 avuga ko yashatse hariya igitwe muri 1979 Gerard ntawe atafashije igitwe niko avuga ati Gerard ntawe atafashije igitwe ntawe atafashije sinamuhamya icyo atakoze bariyeri siye ibitaro byari bitarubakwa babitashye mba nta muntu yigeze asubiza inyuma ntawe atagiriye neza Gerard nta bugome yigeze uyu mukecuru uvuga ko abantu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi we ararokoka kimwe nuri yatwavuganye haruguru yasigaye wenyine avuga ko interahamwe zavaga ahitwa Murama ahitwa Imurama mu misozi yegeranye na Gitwe arizo zashyize bariyeri imbere y'ibitaro bya Gitwe byari bitaruzura kandi ngo icyo gihe Gerard uraye neza yari yarahungiye iwabo imbuye witwa Judith rero nawe witwa Judith nawe twamusanze iwe bahadutungiye urutoki nk'umwe mubazi
bazi neza amateka ya hariya mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Kubera umutekano we yahisemo kuvuga izina rimwe ananga ko tumufata amajwi, yemera gusa ko twandika ibyo avuga. Ati Gerard intambara iba yaraha. Baramureze muri gacaca babura gihamya. Asobanura uko Gerard ngo asobanura ko uko Gerard uraye neza yahunze agace yaratuyemo, avuga ko hari umugabo witwa Ezra Mpamo, uyu ngo yabaye burugumestre ndetse yari afite umuhungu w'interahamwe witwaga Joriji, ngo yari kwica Gerard isaha n'isaha amuziza amahari bari bafitanye ajyanye yo kuyobora ishuri. Aya ngaya ni amakuru y'umuseke nsoma ntagara amakuru yanjye. Mbo ati Ezra Mpamo niwe watumye ahunga, yashoboraga kumwica. Nta ruhare na rumwe, nta n'ikigeze kivugwa, nta nubwo yigeze akandagira kuri bariyeri. Uwo ni Gerard bari kuvuga. Mbo nawe yari afite abariwe bahigwaga. Gerard ibyo bamurega byose nta kuri kurimo. Bavuze ko abana be ngo bari bafite imbunda ariko bari bato. Uyu mubyeyi w'imyaka 71 nawe yabaye hariya igitwe kuva muri 71, avuga ko uvuga ukuri mu bibazo bya Gerard akuzira. Ati Rutaganda na Nyakayiro bafunganywe na bafunganye nawe. Ati Rutaganda na Nyakayiro bafunganye bafunganywe nawe bafunganye nawe kubera ko bavuze ukuri. Avuga ko bishoboka ko hari abashaka imitungo ye, kandi ngo abo ni abo yagiriye neza. Yagize ati abana bacu bize kubwe, ntawe yashubije inyuma. Uno mukecuru utanga ubuhamya yongeraho ko abantu baguye hariya Gerard adahari. Ati abamushinja nibo bazi abahaguye, ntabwo twari tubizi. Bishoboka ko ari abahaguye abantu barahunze, isasu ntiritoranya. Yungamo ati ukuri kwamaze abantu, ariko jyewe ukuri ndakuvugishije. Gerard mu ntambara ntiyavuzwe ngo Gerard mu ntambara ntiyavuzwe, yari ari iwabo imbuye kandi abaho yarabafashije. Uriya mukecuru yudita avuga ko uwitwa Mpamo wabaye burugumestre wa komine Masango ngo yicishije ngo ba pasiteri biciwe igitwe. Noneho ati bapfuye Mpamo ahavuye. Ndasoma ibyo umuseke wanditse ntabwo ari byanjye. Bo ati bapfuye Mpamo ahavuye, abapasoro nyine b'abatutsi biciwe igitwe. Ati bapfuye Mpamo ahavuye, nahaburiye ababyeyi banjye batandatu. Iyo twumva ngo Gerard yagiye kuri bariyeri iyo twumva ngo Gerard yagiye kuri bariyeri twamurengera, nawe ntawe yarengeye. Ngo uwo ni umuntu uvuga ngo yapfushije ababyeyi ngo hariya ngo hapfiriye abantu be batandatu. Ngo iyo bumva ko Gerard yagiye kuri bariyeri ngo bamurengera, ngo nawe ntawe yarengeye. Tugeze aha twashyinguye benshi bahambwe n'umuganda. Gerard nta muntu yishe, ntawe. Noneho ngo uraye neza Gerard azira iki? Abatuye igitwe kuvuga kuri iki kibazo baba batinyatinya. Umwe mu bo twabajije yatubwiye ko yari umwana mu gihe cya Jenoside, ko nta makuru yaduha. Uwemeye kutuvugisha ariko adusaba kudatangaza amazina ye, avuga ko hari agatsiko k'abantu bamwe barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bahigiye gufungisha uraye neza Gerard. Bavuga ko ababyeyi babo bari bafite imigabane mu bikorwa by'amashuri n'ibitaro yabereye umuyobozi igihe kirekire. Mbere ngo bamugeretseho ibyaha muri gacaca, ariko barashinjurwa aba umwere. Nyuma
ngo bamutamitse inzego z'ubuyobozi bavuga ko amafaranga afite ayajyana hanze y'igihugu agakorana n'abarwanya leta, ariko uwo muntu yemeza ko atari byo. Abatuye hariya bemeza ko Urayeneza Gerard nta kibazo afitanye na leta nk'ubuyobozi, ahubwo ibyo aregwa abishinjwa n'abantu ku giti cyabo ku nyungu zabo zabo bashaka. Mbo ngo tariki ya 15 Nyakanga 2022 urukiko rwisumbuye rwa Muhanga rwategetse ko Urayeneza Gerard nabo baregwa hamwe bakomeza gufungwa by'agateganyo iminsi 30, runategeka ko abagabo babiri Benjamin Ruganiza na Dominique Rutaganda bafatwa gufungwa by'agateganyo mbere bari barekuwe. Mureka ndekera aho ngaho, inkuru naho ngaho irangirira. Ngiye ubwanjye nkaba mbonye ari ubuhamya bwiza cyane cyane ko buturuka ku bantu bacika cumu. Iyo musomye nkungu numva ngize rwose ikintu cy'ikiniga kubona umuntu arengana abaturage baturanye nawe babacika cumu, bamurenganura, bamukunda, bavuga bati waduhe imbaraga twajya kumuzana tukamuvana muri prison tukamuzana, ariko ntibidukundira, nta ngufu dufite. Ibi rero bikaba bereka ko ikibazo cya Gerard kirakomeye, kirimo akarengane kenshi. Murabibona, ntabwo umuntu yaba afungiye jenoside cyangwa ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa gututiza abatutsi ngo agire abantu bangana gutya babacika cumu bamutangira ubuhamya nk'ubu ngubu. Ni ikibazo, murabona ko harimo ikibazo gikomeye, kandi ni ibintu twamye tuvuga bigitangira kugeza umunota, murabona ko ubuhamya bugenda bwiyongera. Hari ahantu rero harimo akarengane gakomeye, uriya musaza barashaka kumumanika, ariko barashaka kumanika inzira karengane. Ni ikibazo rero gikomeye cyane, reka ndekere ahangaha. Icyangombwa gusa umuntu yafata ni uko abantu bataba igitwe, batamuzi, batahazi, bibereka ibi byose bereka ko uriya muntu nta jenoside yakoze, nta muntu yagambaniye, ni umuntu w'inzira karengane, gusa afite ibindi bintu bituma bajya kumufunga, bazamugira nabi, bazamufunge burundu nkuko babivuze, ariko nibura abantu bamenye yuko afite ibiganza byera. Murakoze. Reka njye kwamba duko nawe atanga igitekerezo cye, baduko ijambo ni ryawe. Ya urakoze cyane, nizeye kuri kunyumva. Wenda kumva mbaduko. Ya nta byinshi mbivugaho kuko kuri Gerard Urayeneza twamvuzeho kenshi, twarabivuze no mu kimuri gishize, oya ntabwo ari mu kimuri gishize, ahubwo ni ku mu kiganiro gishize nabwo twamuvuzeho, ku buryo rero nta ndumva nisubiramo. Gusa icyo navuga gusa nshimangira nsindagira ibira mu Rwanda rwa Kagame, nuko ikinyoma, akarengane, kunyaga abantu no kumena amaraso rimwe na rimwe no kwiyenza no kwendereza byahawe intebe. Ibyo bintu bikunze kugaragara henshi mu gihugu hose, usanga abantu babishwe bazira kamama, abantu baraswa bari mu mapingu kandi bazirikiye inyuma, amaboko ari inyuma mu mugongo. Nibyerekana ko harimo akantu k'akarengane kenshi cyane. Hanyuma njye nkaba nkeka ko ikindi nanone nshaka kuvuga ni uko ntabwo ari pari hazari, ariko ari abakecuru batatu batanze ubuhamya. Yego, abagabo bamwe ngo barafunze, ariko njye namye mbivuga kenshi ko abagore burya bagira imbaraga nyinshi cyane kurusha abagabo. Ujyebye no muri Belarusi ni abagore bajya kwigaragambya burya, nabakuyeho ntuza ni abagore, abakuyeho nongera mbisubiremo nkunze no kubivuga, Mubarak wasi ni Mubarak wo muri Egypte wo mu Misiri, bari abagore cyangwa inkumi, ingimbi. Abasaza abo bari bagendaga bihisha bamunyamunya, na biriya rero bagize buriya butwari murababona ku mafoto byose urabibona, abakecuru rwose ariko bavuga batarya indimi, basobanura nyine ukuntu uriya musaza arengana, kandi ahubwo yarakoze ibintu byinshi kandi byiza. Gusa mu Rwanda hari ntacyo bivuze, abakoze neza benshi benshi benshi, ari Kagame ubwe yarabahemukiye, ari imanza ziba buri teka ziba ari uku, abantu b'inshuti zawe nibo bakurega. Urebe ibyabaye kuri General Rusagara, inshuti ze nizo zamuregaga, ibyabaye kuri Tom Byabagamba, inshuti ze nizo zamuregaga, abaziranye ntabwo barigwaga n'abantu batazi, oya, baregwa n'abantu babazi b'inshuti zabo. Hari n'ahandi bavuze ngo Muhutu ngo ntiyahemuka cyangwa ntiyamugambanira, sinzi uko yabivuze, ariko ariko reka tubyihorere tubireke. Hanyuma rero nsoza navuga yuko ndasubira mu byo navuze ubushize, uriya mugabo w'umupasitori wo mu Budage Martin Niemöller yavugaga yuko niba ibintu biri kuba
wirebera reba ukuntu ubikumira bitarakugeraho cyangwa se ugire empathy numva ariko babyita mu gifaransa yuko ugomba kureba ukuntu urwanya ikibi ayo nabyo professeur Kambanda nakunze kuvuga cyane cyane nabisaba abazasimbura FPR ibyo byo nakunze kuvuga abavuga ati ntimuzihorere akunze kubivuga si umupastoro si umuvugabutumwa ariko professeur Kambanda nakunze kubivuga nongere nanjye mbisubiremo ariko n'abandi benshi nkundumva bakunda kubivuga n'abantu benshi batari muri arinse barabivuga ndakeka na Dr. Himbara akunda no babivuga bien que atari byo biba byamuraje shinga ariko akunze kwivugira ekonomi ariko nabyo arabivuga ibintu by'ubugome byo kwihorera ntabwo byagombye kubaho hanyuma rero nkaba ariko ndangiza mvuga umusaza ni uyu mupastor nimura avuga yuko iyi bintu ari bibi twagombye kubirwanya yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa yaba umuzungu yaba iki twagombye kubirwanya ndakeka ari nacyo gituma wenda ndi muri no muri arinse ibi ni bibi rero bibi bigomba kurwanywa kariya karengane kari gukorwa ntabwo ari urare neza kari gukorerwa wenyine hari n'abandi barenga ibihumbi n'ibihumbagiza n'abakoreye FPR by'intangarugero bizwi bidashidikanywaho ariko bahemukiwe n'uyu munsi bagihemukirwa ibyo rero bigomba kurwanywa icyo ni cyo kintu mbona nibyo somo ndi gukuramo ko tugomba kubyamagana uko bishobotse kose kandi ariko none nsoza nuko biriya bizavaho iriya ngoma mbi yavuyeho biti yagombye kuba yuko iriya ngoma irenganya abantu kuriya igomba kuvaho nta kundi byagenda ibindi byose turaba turi guta igihe cyangwa ducura tugosorera mu rucaca urakoze mbadukore reka tujye ku ngingo ya gatatu ari nayo ya nyuma hari amagambo yavuzwe na n'umuminisitiri witwa Jean d'Arc Mujawamariya na Professeur Shyaka Anastase ministre wa Minaloc ku byerekeye ngo ibintu ngo byaba byarahindutse mu itegeko ry'ubutaka ngo byaba byarahinduwe ngo bigakorwa mu nyungu z'abaturage ibyo ngibyo bavuze amagambo menshi ariko ibyo nabashije kubona ni bitatu nk'ibintu bitatu uwo mu ministre Mujawamariya abanyamakuru bambaje bati ibintu bishyashya byaje mu itegeko ry'ubutaka ni bihe ati ngo mbere ngo ntabwo bemeraga ko umuntu ufite ubutaka buri munsi ya hegitari imwe ngo bamwandikaho ubwo ni ukuvuga ngo ntibashobora kubona icyangombwa cy'ubutaka iyo bwabaga buri munsi ya hegitari imwe ariko ngo noneho bavuga ko noneho ngo babyemeye ngo n'abafite ubutaka butoya buri munsi ya hegitari noneho bazajya leta izajya ibubandikaho ikaba icyangombwa cyabwo ahangaha rero umuntu akibaza ati hari icyegeranyo cyakozwe na nisiri icyegeranyo cy'imibereho y'ingo hagati ya 2014 2017 numa cyarasohotse mu kwezi kwa mu kubaza 2018 muri icyo cyegeranyo bavugaga ko abaturage bo mu Rwanda ngo 83% ngo bafite ubutaka buri munsi ya 0.5 bya hegitari none ukibaza uti ko kandi n'imibare myinshi yerekana donc yerekana ko abanyarwanda benshi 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 cyane abafite ubutaka bugeze kuri hegitari ni bake cyane rwose none ukibaza uti ni gute leta yagiye ikanga kwandika ubutaka buri munsi ya hegitari kubwandika kuri ba nyirabo kubuha impapuro ngo ba nyirabwo babutunge kandi izi neza yuko abaturage benshi bafite ubutaka buri munsi ya hegitari aho ngaho ikibazo ntabwo ngiye nyumva bagira ngo se wenda abantu ufite 0.3 ateranye n'ufite 0.7 bateranye bakore hegitari babone bari kubwandika kuri ndese niba abantu bagomba guterateranya kugira ngo bibe hegitari imwe noneho babone kubwandika angana ikibazo kitumvikana ukuntu umuntu yaba azi neza ko abaturage be abenshi benshi benshi cyane bafite ubutaka buri munsi ya hegitari noneho avuge ngo ufite ubutaka buri munsi ya hegitari ntabwo azagwandikisha ngo bikunde ngo babe bamuha impapuro zabwo babumwandikeho icyo nicyo icyo ngicyo ngewe ndumva ari ikintu cyo kunenga mu buryo bukomeye ikindi rero bavuze ngo gishyashya ngo cyaje mu ngo mu iteko ry'ubutaka ngo cyaje mu nyungu z'abaturage ngo nuko ngo mu iteko ryo muri 2013 ngo bavugaga ko usiye kubana nabeshya bari abayobozi ngo ubundi babahaga ngo
ngo igihe cy'ubukode ngo babahaga imyaka 20 ngo none irashize ngo noneho ngo ubu ngubu ngo byavuyeho ngo bazajya babaha imyaka 99 bavuga ngo babagira impuhwe kwa rwose ngo babagira impuhwe ngo nta ngo noneho ubukode buzajya bumara imyaka 99 turabireba mu kanya tureba mu itegeko ry'ubutaka icyo rivuga aha nta mpuhwe babagiriye itegeko ry'ubutaka rivuga ko ubukode bumara hagati y'imyaka 3 n'imyaka 99 nta gishyashya bazanye usibye ko baje barabakanda aha ngaha umuntu akaba yabaza tutandukanye hari leta ifite ubutaka bwa ibishanga ibishanga byo ni bya leta none uyu musozi hakaba habaturage niba leta wenda hari umuntu uvuye muri Canada uvuye muri sepa mu Bwongereza avuga ati ngiye ndashaka gukora business wenda guhinga indabo guhinga se ruriya mu mugirwa wa Kagame nshaka kuruhinga arashaka ubutaka bwo guhingaho kuko igishanga ari icya leta ashobora kugenda akavuga ati bakamubwira bati fata igishanga hariya Rwamagana cyangwa se hariya Sipanya Bugugu ariko turaguha ubu ni igishanga ni cya leta turakiguhera wenda imyaka 5 kunda ubundi bavuga ngo ubukode bw'ubutaka ni hagati y'imyaka 3 n'imyaka 99 wenda bamuhiye bashaka bamuha nzi neza ko ari abanyamerika bagiye guhinga ibintu bya by'ibyatsi ngo bya bira bakoraga mu muzi y'amazutu bya biocarburant hariya muri hariya mu Mutara naye hose mu burasirazuba abo iyo societe yahingaga ibyo byatsi usiye ko byanapfuye byahagaze bari bayihaye ngo hegitari 10,000 bayibaha babakodesha ubutaka babaha ubutaka ku myaka 49 babaha ubutaka ku myaka 49 izo hegitari 10 bazibaha mu myaka 49 okay ubwo nizere ko ubwo bwari ubutaka bwa leta budafite aho buhuriye n'abaturage niyo mpamvu tugomba kubicamo ibice bibiri ubutaka bwa leta we bashobora kuza bakabwa imyaka 3 5 17 49 ibishanga okay ariko noneho fata umuturage kuko mu itegeko ry'ubutaka ngo turibone mu kanya ubukode ngo bumare hagati y'imyaka 3 na 99 noneho ufata umuturage utuye ahantu runaka wenda Nyabikenke cyangwa se ufate Irunda Simbizi amaze imyaka abasekuru n'abasekuruza barahatuye bahamaze imyaka irenga 100 wowe uraje ukoze itegeko ry'ubutaka uwambuye abaturage ubutaka bwabo uravuze ngo noneho turabireba mu kanya ubutaka ntibukiri ubwanyu bubaye ubwa leta noneho tugiye kujya tububatiza turabati ubukode turaya tugutiza imyaka hagati y'imyaka 3 n'imyaka 99 byo bita ubukode umuturage numuha ubutaka wenda ukamutiza imyaka 10 iyo ubukode karangira ntumwongerere azajya he uzamushyira he ibi ishyaka avuga kuvuga ngo yagiriye abaturage neza ngo ubukode bwari imyaka 20 ngo none babwize imyaka 99 ubundi se hari andi mahitamo leta ifite hari ahandi mahitamo leta ifite itabagize 99 se yabashyira hese ubukode buramutse burangiye abaturage yabashyira hehe yabica yabatwika yabashyira hehe yabirukana se yabirukana ikabohereza hese nta mahitamo leta ifite byo rero kuvuga ngo yabagire nta kintu yabagire ikindi turabirira mu kanya ibyo byose bavuga ni ibintu bidafite agaciro kuko ibyo bifite agaciro turabirira mu kanya ngo ikindi bababeshye hari bagambo ishyaka yavuze n'uriya Jean Derek Muja Maria avuga ngo ibi byo kuvuga ngo ubutaka bwabo buri munsi itari no bemere kubwandika ngo ubukode ngo babugize ngo abasezerero ubukode ngo bazaba maremare ubukode bw'ubutaka ngo bigire ku myaka 99 ngo ni ibintu ngo bizafasha kwisanzura ngo mu butaka bwabo ngo bakabukoramo ngo bakabuhinga batuje ngo bakisanzura mu byabo ahangaba bababeshye kubera ko ntabwo wisanzura mu bintu by'abandi ubutaka ni ubwa leta ntabwo ari ubwawe nibyo tugiye kureba ahangaha ngaha njye nkabona ko ahubwo FPR ifite ikibazo gikomeye yashyizeho rya tegeko ry'ubutaka n'umusoro w'ubutaka atazi ko ari bombe yiziritseho cyangwa se urwobo irimo kwicukura urwobo rwa politiki mu buryo bwa politiki niyo nshaka kuvuga ni urwobo yicukuriye rukomeye cyane kandi irabizi izi neza icyo duteganya ibyo tuzahindura muri ku musoro w'ubutaka n'iteko ry'ubutaka izi neza ko ibi bintu tuzabivanaho tukazabihindura kandi izi neza ko ari amakosa akomeye ya politiki yakoze ariko babuze uko basubira inyuma ko abaminisitiri bo ari umujawa Maria Jeanne d'Arc na shaka professeur n'abafonctionnaire basanzwe yenda ba muri FPR Simbizi ariko n'abafonctionnaire basanzwe n'abakozi ba leta nta kintu bashobora guhindura en profondeur nuvuga ko ikintu umurongo imirongo migari kuri iki kibazo cy'ubutaka ni ikibazo cy'umusoro w'ubutaka imirongo migari politiki ni ya FPR niyo yashyizeho niyo itegeka kiriya gihugu yonyine
nukuvuga ngo abaminisitiri nta kintu bashobora guhindura. Icyo bashobora guhindura ni utuntu tw'ubusabusa, bagahindura inyuguti imwe bakagira gute, imyaka ibiri, hari imyaka ibiri bagashyira amezi atandatu, ariko muri rusange imirongo muri migari yose nta kintu bashobora kwikoraho. Ni politiki ya FPR na Kagame, ikibazo cy'ubutaka ntacyo bashobora kugikoraho, ntacyo bashobora guhinduraho. Rero kwibwira ngo kubwira abaturage ngo ariko barababeshya, ibi ni politiki generali ya ni politiki ya FPR, niyo yonyine ishobora kubihindura. Ariko rero bazi neza ko bakoze amakosa, babuze uko basubira inyuma, baragenda bashaka kwivuguruza, bakagira icyo bahindura, babuze rero bacira nabo bamira, kubera ko ni ikibazo gikomeye cyane mu buryo bwa politiki, kibaniga n'urwo bicukuriye barabibona, ariko babuze uko babihindura. Ko bazi neza ko dufite ibisubizo byiza biboneye kuri iki kibazo, ibintu tuzahindura en profondeur, tukabihindura bikomeye mu mizi, tukabihindura byose mu mizi. Ibyo barabizi neza, ntabwo babibiwe kuko bakurikirana ibyo tuvuga, ariko bo babuze uko babihindura, byarabananiye. Bagenda babeshya abaturage ngo twabikoze mu nyungu zanyu, ibi ngibi twabihinduye, ariko ni uguhindura utuntu tw'ubusabusa, utuntu tw'ubusabusa. Ariko ikibazo mu mizi ntabwo bigeze bagihindura. Ibibazo mu mizi ni ikibazo cy'itegeko cyo kwambura abaturage ubutaka. Reka tubirebe, tubirebe mu kanya. Ikibazo mu mizi ntabwo bagihindura, bashagenda bakora utuntu twa tuntu turi superficiel, kwa utuntu tudafite akamaro. Rekanze shake. Okay, donc hari ikibazo banakivuze hariya. Muzi ko muri 2013 bashyizeho itegeko ry'ubutaka rifite inenge nyinshi cyane, turazibabwira inenge nyinshi, ibintu birenganya abaturage, kandi ibintu bikomeretsa itegeko nshinga byinshi cyane, bikomeretsa itegeko nshinga kandi bibangamiye n'abaturage. Ibyo tugiye kubivuga. Ibi byose ntabyo bavuze ahangaha, ibyo mu byo ngo bakosoye n'utuntu bagiye bavuga tw'amafuti, ariko ikibazo nyamukuru ntibigeze baragikwepa, bakinyura ku ruhande, kubera ko nta bushobozi bafite yo kuba bagira icyo bahindura, kuko byose ni bya FPR. Ibyagombye guhinduka ntabwo bigeze babihindura. Bo ahangaha itegeko nshinga ryo muri nako itegeko ry'ubutaka ryo muri 2013 rivuga ko ubutaka bwose buri kuri teritwari y'u Rwanda ari ubwa leta. Kuko iryo tegeko ry'ubutaka rivuga ko mu ngingo yaryo ya gatatu rivuga ko leta ariyo ibufiteho uburenganzira bw'ikirenga. Iyo ni article ya gatatu. Ingingo ya gatatu yo mu itegeko ry'ubutaka, leta niyo ifite uburenganzira bw'ikirenga ku butaka bwose buri kuri teritwari y'u Rwanda. Mubyumve neza, ugomba ko aha nta vangura ririmo, abahutu, abatutsi, abatwa, bose bambuwe ubutaka. Ntabwo aha nta vangura ririmo, nubwo ko ubutaka bwose bo anga. Iki ni ikibazo rero, leta udongo ubutaka bwose bubaye ubwa leta, abaturage barabutakaje. Noneho ubutaka babambuye, ubutaka babambuye abaturage batitaye kureba uko babubonye. Iri tegeko ryambura ubutaka abaturage bugahinduka ubwa leta hatitawe kureba uko ubutaka babubonye. Harimo babubonye bagiye guhakwa kera, abandi barabugura, abandi babona nk'ingurane, abandi babona bavurazwe n'ababyeyi babo. Abo bose yewe n'abafite fagitire yabwo babuguze rwose, fagitire bazifite mu biganza, abo bose barabwambuwe muhinduka ubwa leta. Ariko iki ngiki gikomeretsa itegeko nshinga. Ku itegeko nshinga mu ngingo yaryo ya 34 iravuga ngo, itegeko nshinga ryo muri 2015 rigire ngo, ndavuga ngo umutungo w'umuntu ni ntavogerwa. Umutungo w'umuntu ku giti cye cyangwa afatanyije n'abandi ni ntavogerwa. Tekereza uraje umuntu ufashe ikintu umuntu yiguriye afite fagitire, urakimwambuye ngo gihindutse icya leta. Nibyo bintu umuntu yahawe n'ababyeyi be, kandi ubundi ubutaka isambu yawe wayigengagaho, wisanzuraho, wayigurisha ushaka, wayihinga utayihinga, uhingamo icyo ushaka, uyifiteho uburenganzira busesuye. Umuntu araza akaza kubwira ngo ishyaka rya politiki rikaza akavuga ngo ibyo birarangiye, dushyizeho amategeko, ibi byose bibaye bya leta. Wowe ingingo ikurikiraho, article ikurikiraho iravuga ngo umuturage wo mu Rwanda atunga ubutaka mu buryo bw'ubukode. Iyo ni article ya gatanu yo mu itegeko ry'ubutaka. Umuturage wo mu Rwanda uwo ari we wese atunga ubutaka mu buryo bw'ubukode. Ni ukuvuga ngo icyaho ikintu ubutaka bwahoze ari ubwawe, wenda warabuguze, warahabwe nawe, warawuhawe n'ababyeyi, waragiye guhakwa abagahuguha, warabonye kado, ingurane, ibintu ibingibi byose, ubwo ngubwo ntibukiri ubwawe, wabaye ubwa leta. Wowe uzajya ubutunga mu buryo bw'ingurane, leta irabugutiza, bwabaye ubwa leta, ahubwo leta izajya ibugutiza
byitwe uko ari ubukode donc mu buryo bw'ubukode noneho muri kubera ko ari ubwa leta ubutaka bwawe usigaye bwahoze ari ubwawe noneho uzajya ubutunga mu buryo bw'intizanyo leta ari ibugutiza kuko yabukwambuye ni naho hava ibi byose niho hava umusoro w'ubutaka niho hava gutegekwa guhinga igihingwa kimwe icyo bashaka niho hava gutegeka ibyo ugomba kubakamo niba ugomba kubaka metaje 3 cyangwa 5 dogo niho hava amategeko yose avuga ngo ntuzaburaza imyaka 3 bazabukwambura naha ngaha biva kubera ko ubutaka ntabwo bukira ubwawe bwabaye ubwa leta wowe irabugutiza noneho hariya ngo ntuza y'ubukode ibyo bavuga ngo igihe cyo kubukode cy'ubukode ngo ni imyaka 30 na imyaka 3 kugeza imyaka 99 ni ukuvuga ngo leta ibugutiza hagati y'imyaka 3 n'imyaka 99 ariko ikibazo ibugutiza kubera iki kubwa ari ubwawe kuki ibugutiza umuntu agutiza ikintu cyawe kubera iki anga ari icyo kibazo urumva ahangaha rero urabona Shyaka Anastase n'uriya mudamu Jeanne d'Arc Mujawamariya urabona ko ibibazo bikomeye ikibazo gikomeye ahangaha kiri cyo kwambura abantu ubutaka bwabo ukabugira ubwa leta ni ikibazo kiri ikibazo kitarakemuka n'ibindi byose ntabwo bizakemuka icyo kuvuga ngo abantu batunga ubutaka mu buryo bw'ubukode aho hava ibyaha byose hava umusoro w'ubutaka niho hava kugutegeka ibyo ugomba guhinga mu butaka bwawe ukugomba kubwubaka ibintu byose donc niba ugomba kuragiramo inka niba ugomba guhingamo icyo ugomba guhingamo ibintu nk'ibyo byose kubera ko leta niyo igutegeka n'ubwo butaka yagutije bwahoze ari ubwawe ariko ikabukwambura ikongera ikabugutiza niyo igutegekamo icyo ishaka ahangaha niho iki kibazo kiri iki kibazo rero kitararangira ngo iyo yateye kubara isesi bavuge ko umuntu asubiranye ubutaka bwe abufiteho uburenganzira busesuye leta ntacyo nta jambo ifite ku butaka bw'umuntu iki kintu iki gihe cyose iteye kuri kiriho ntabwo bavuga ngo abaturage ngo ari cyo bamariye ngo wazanye ngo ibintu bibafasha no ibyo ntacyo bivuze kubera ko hariya nababeshye ngo bazisanzura mu butaka bwabo ngo babaha ubutaka ngo babongere igihe ngo bazisanzura mu butaka bwa uzisanzura gute iri tegeko rigihari rivuga ko ubutaka ari ubwa leta kandi wowe utunga mu buryo bw'ubukode uzabwisanzuramo gute kandi leta ivuga ko ikivuga ko reka nze nkomeze ahakurikira ubutaka bwawe uzisanzuramo gute mu gihe bavuga ko iriya ngingo ivuga ko ngo igihe imyaka y'ubukode iri hagati y'itatu na 99 n'ingingo ya 17 noneho hakaza indi ngingo rero ikomeye cyane irivuga ngo ya 52 ivuga ngo imwitegeko ry'ubutaka ivuga ngo ubutaka bwawe uramutse umaranye imyaka 3 utabubyaza umusaruro barabukwambura utabubyaza umusaruro barabukwambura kubera icyo babukwambura nuko atari ubwawe nubwo bagutije niba bagutije ntubukoreshe bazabukwambura ariko uramutse ari ubwawe bwite ubwisanzuyeho nkuko byahoze mbere yuko FPR ifata ubutegetsi nta muntu waza kwambura ubutaka bwawe ushatse waburaza ukamara n'imyaka irimo utarabuhinga ugahingamo icyo ushaka inzu ukubakamo inzu ushatse urumva inzu ukubakaho ushaka ugahinga aho ushaka biba ari ubwawe ntabwo ndi gushaka wenda dezorodire ukoresha nawe ubutaka ibyo ntabwo simbishyigikiye ko umuntu akoresha nawe ubutaka ariko kandi nanone kugira ngo umuntu aze akwambura ibintu byawe atangiye kubigutegekamo nabyo ni ikibazo gikomeye utarakemura icyo kibazo ntabwo wavuga ngo umuturage ngo wamufashije ngo hari ikintu ngo wahinduye iki se n'ibi ibintu bikomeye nk'ibi ngibi byo mu mizi bigomba guhindurwa bwa mbere imbere y'ibindi byose niba utabikozeho niba utahinduye ibi ngibi ikindi waba wahinduye n'iki mu ikindi rero indi ngingo ikomeye ni ingingo ya 58 ivuga ngo yo mu iteka ry'ubutaka ingingo ya 58 gika cya 5 iravuga ngo ubwo butaka leta yagutije ngo tubyitwe ko ari ukugutiza kwa ngo ubukode bw'ubutaka ibintu nk'ibyo ngibyo uramutse ngo utabukoresheje igihwanye cyangwa se mu buryo ubukoresheje mu buryo bunyuranye n'impamvu zatumye babuguha nabwo babukwambura ni ukuvuga ngo niba bakubwiye bati ubutaka twagutije wowe muturage ugomba kuhingamo ibigori nuhingamo amateke bazabukwambura niba bakubwiye bati ugomba guhingamo ibireti bya FPR cyangwa icyayi cya FPR wowe ugiye guhingamo ibijumba bazabukwambura kuko uzaba ukoresheje icyo bo ikitarateganijwe icyo bo badashaka kwa icyo ushaka kubukoreramo icyo bo batateganije icyo babuguhereye ntabwo aricyo ukoreramo niba bakubwiye bati uzabuturamo ukaburagiriramo inka bazabukwambura niba bakubwiye bati buhingeho ukabuturaho urugo bazabukwambura aho ngaho icyo nicyo cyumvikane iyo ni ingingo ya 58 igika cya 5 numva rero ko iki nacyo ni ikibazo gikomeye cyane
noneho ikintu umuntu yavuga rero nuko kiriya kintu nacyo tukivuge kugira ngo natu tukibutse bari abayobozi hari ikindi kintu gikomeretsa itegeko nshinga muri bira bintu iyo bavuze bati wowe twagutije ubutaka bwawe twagutije ubutaka twarabukwambuye ubwacu ko turabutije uzajya ubukoresha gutya ariko ugomba gukoramo icyo twe guhingamo icyo twe dushaka niba baje bakubwira ati uhinga ibigori uti no njyewe ko nashaka guhinga intoryi icyo gihe rero intoryi zawe baraza bakaziranura kubera ko wowe wakoze ibyo badashaka kubera ko ubutaka ntabwo ari ubwawe ni ntizanye ariko nanone gutegeka umuntu gukora icyo adashaka nabyo bikomeretsa itegeko nshinga kuko ingingo ya 30 y'itegeko nshinga ivuga ko umuntu ahitamo gukora umwuga umunogeye ni ukuvuga ngo njyewe niba ndi umuhinzi nshobora kuvuga ati njyewe ndashaka kuzakora business yo guhinga amashu gusa cyangwa se njye nzahinga intoryi urumva ibyo bintu mu nzana guhinga ibigori n'ibyo guhinga izo ndabyo zanyu mujyana mu burayi ntabwo bindeba urumva njyewe ndashaka itegeko nshinga rinyemerera kuba nahinga icyo nshaka nshaka guhinga inyanya nshaka guhinga imyumbati icyo nshaka ni itegeko nshinga rirabinyemerera mpitamo icyo nshaka gukora wowe rero iyo uje ukandengera ukambuza gukora icyo nshaka mu butaka kandi ari ingufu zanjye ntanga ukantegeka gukora icyo nshaka urumva ko uba ukomerekeje itegeko nshinga ariko nawe umbujije uburenganzira bwanjye bwo guhitamo gukora icyo nshaka ngewe angahe icyo ngicyo mucyumve neza ikindi kuko harimo abantu babona wenda baranduye nk'imyaka y'abantu za ngororero ndibuka hari umuntu barandura imyaka ndumva ari ibirayi ngira ngo imungororero umuturage ararakara cyane aravuga ati ubu ngewe rero ibi ndabirambiwe ngiye guhunga avuga ati ngiye kujya i Bugande urumva ngiye guhunga kuri radio umuturage avuga ati ngiye nahinze imyaka inzara yarateye ubu nahinze imyaka ibirayi byanjye byari bigiye kwera none barabiranduye ari leta ibiranduye ati ngo ngiye ntako nabigeze ngiye gufata inkoni yanjye mpunge nigende mu gihugu tekereza umuntu uhunga igihugu cye kubera ko bamuranduye imyaka warakoresha ingufu zawe imbuto yawe ifumbire yawe ni byose bakaza kabiranura ukageza naho uhunga igihugu cyawe icyo kintu umwe mu kibazo urumva noneho urumva kandi baba mwambuye bwa burenganzira bwo gukora icyashaka iyo rero mbona baranduye nk'imyaka y'abaturage hirya no hino ukabona sosiyete zibi ntacyo bivuzeho kiriziya zicecekeye iriya miryango ngo irengera uburenganzira bwa muntu abadepite bacecekeye wagira ngo biremewe ko umuntu bamutegeka gukora icyo adashaka kandi itegeko nshinga ryemerera buri wese gukora icyo ashaka kuba yahinga icyo ashaka gukora umwuga ashaka angana iki ni ikibazo gikomeye ikindi rero mbona kirakomeye umuntu yakwibutsa bariya abantu kuri ibi bintu bijyanye n'ubu butaka nuko ubundi itegeko nshinga riravuga ngo ni naho ndangiriza ngo ivangura iryo ari ryo ryose rirabujijwe ivangura iryo ari ryo ryose rirabujijwe noneho rero mufate umuturage uhinga baraje baramutegeka bati urahinga ibigori urahinga peretire hari urahinga soya cyangwa se urahinga imyumbati simbizi bitewe nibyo nicyo FPR ifitemo inyungu cyangwa baraguhingisha indabyo ejo bundi we bazaba bahingisha urumogi noneho niko bigezweho noneho umuturage umuhinzi wenda aka wenda akubwira ati simbishaka iyo uje ukamutegeka kiriya kintu umuvanguye kubera iki kubera ko abantu babaza ubaza abazi icyo ashaka akabaza uko ashaka ubumba akabumba icyo ashaka uko abishaka udoda adoda icyo ashaka nuko abishaka n'ucuruza acuruza icyo ashaka indi myuga yose irisanzura ariko umuhinzi we ntabwo yisanzura kubera ko uraza ukamujya hejuru ukamutegeka icyo agomba guhinga ku ngufu ngo iki ngiki ngo nticyemewe mwabonye ko hari n'ujya guhinga amasaka nijoro mu gicuku kubera ko bamuje kuyahinga akibeta akajya kuyahinga mu gicuku urumva wowe iki ngiki nticyemewe nyamara abandi bose mu myuga yabo yona nimvuze mu kanya bose barisanzura ntawuza kubajya hejuru ngo babwire ngo doda gutya baza gutya acuruza ibi bumba ibingibi bumba gutya no rero iyo umuturage uriya umuhinzi umutegetse guhinga umubujije ubwisanzure mu mwuga we umuvanguye ko indi myuga yo irisanzura ariko we mu mwuga w'ubuhinzi ntabwo yisanzura ahangaha rero ni ivangura kandi itegeko nshinga rivuga ko ivangura iryo ari ryo ryose rirabujijwe numva ko ahangaha iki ngiki nacyo abantu bagombye kucyitaho ntihagire abantu bavangurwa kubera umwuga wabo leta ize ibategeke gutya kandi abandi bisanzure bamwe bisanzure abandi be kwisanzura mu myuga yabo urumva ko ahangaha ni ikibazo gikomeye numva rero ko ibintu ni byinshi icyo gusa nashaka kuvuga ari uko uriya porofeseri Shyaka na Nuya Jeanne d'Arc bagenda bavuga ngo bazaniye ngo bahira ikintu bahinduye muri ibi bintu ntacyo barabeshya abaturage ntacyo
niba iriya tegeko rivuga ko ubutaka bwose ari ubwa leta ubwambu abaturage buhindutse ubwa leta niba icyo kintu utagihinduye iryo tegeko ngo risibe urivaneho nta kintu wahinduye niba iriya tegeko rivuga ngo abantu batunga ubutaka mu buryo bw'ubukode bakodesha ibintu byahoze ari ibyabo ukabivambura noneho bakabitunga mu buryo bw'ubukode mu buryo bwo gusembera mu bintu byahoze ari ibyabo naho icyo ntacyo ukoze niba ikintu utagihinduye niba utaragihindura ntacyo ukoze ntacyo ugomba icyo nicyo kintu cyangombwa cyagombye guhinduka mbere y'ibindi byose ikindi niba byo kuvuga ngo ubutaka bwawe tuzagutegeka ibyo ugomba guhingamo tuzagutegeka uko ugomba kubaka tuzageza ibyo niba bitaravaho ntacyo wahinduye kubera ko gukandamizwa biracyahari akarengane karacyahari urumva nta bwisanzure abaturage bafite mu bintu byabo ubutaka bwabo umutungo wabo waravugiriwe ntabwo bisanzuye mu myuga yabo ntibashobora gukora icyo bashaka mu bintu byabo urumva ko igihe cyose ibyo bintu bitarahinduka ntabwo waza kubeshya abaturage ngo hari ibintu nahinduye ngo imyaka 99 agize gute n'utuntu tw'amafuti bagenda bahindura ati ibyangombwa bigomba guhinduka na kimwe yigeze bahindura banabitije ko ntibishoboka nta minisitiri ushobora gukora kuri ibi bintu mvuze ahangaha hejuru ngo atinyuke anabivugana anabikomozeho urumva ko bahabineza barajya mu nteko batitira bagiye kubaza ikibazo nk'iki ngiki ibi ngibi ibi ni ibintu bikomeye cyane bidetermina mbega politiki y'ubutaka ariko ni FPR na Kagame bagomba kugira icyo bahindura kuri ibi bintu bikomeye bariya minisitiri nta kintu ushobora guhinduraho nabo rero niba batafite ibintu byangombwa bikomeye muri iteka ry'ubutaka bikanamiza abaturage bibambura ubutaka bwabo bigira gute niba badabasha kubihindura bibeshya abaturage ngo hari ikintu bahinduye ngo bakoze ibintu mu ngo ku neza yabo ngo bashubijwe no ibibazo bikomeye ntabwo ntushobora kubikoraho birahangaha turabizi birazwi ntushobora kubikoraho ko ni ibibazo bya FPR ariko biracyahari igihe bitarakemuka nta kindi kintu wakemura gihari ibibazo birahari donko no guspekira iruhande ushaka utuntu two kubeshyabeshya abantu ariko ibibazo nyamukuru biracyahari ikibazo cy'ubutaka ni ikibazo gikomeye cyane ntekereza ko FPR yabuze ukuntu isubira inyuma ngo igikemure kubera ko yaratoromye yasa nkaho yicukuriye urwobo irabizi neza mu buryo bwa politiki ni urwobo izagwamo irabizi nitabihindura ubwo rero bareke kubeshya abaturage ngo hari icyo bahinduye ntacyo bahinduye ibigomba guhinduka n'ibiriya niba batabihinduye ntacyo babahinduye ni ukubeshya urakoze murakoze reka njye kwa Maduko nawe agire igitekerezo atange kuri ingingo urakoze cyane nakumvise rwose wayivuye mu muzika n'ubundi hashize iminsi muri iyi minsi ishize bari kubivugaho kuri radiyo seje yabikozeho ikiganiro ariko natwe twabivuzeho kenshi cyane mbo kuri ibyo reforme ngo bakoze byo na nk'uko wabivuze ni ikinamico nta bushobozi bafite memo na minisitiri w'intebe nta bushobozi afite bwo kubihindura ndakeka n'akaga ubwe ubungubu aho bigeze nta bushobozi agifite bwo kuba yabihindura kuko icyo bari bagamije wenda bakigezeho kuko bashaka gukenesha abaturage barabikoze bashaka gukenesha abo bahasanze mu gihugu nabyo barabishoboye kandi bashaka kwifatira nyine abene gihugu bahasanze no gufata imitungo yabo kuko mu minsi yashize bigitangira muzi ko bababwiraga ngo babashyiragaho amananiza menshi cyane bati mukore ibi muteranye imirima gufata imirima bakayishyira hamwe noneho bagahinga igihingwa kimwe noneho bigatanga umusaruro munini kandi babijyana no ku makusanyirizo ibyo rero byarakozwe ku buryo abaturage benshi ubutaka bwabavuyeho ahubwo bujya ku bakize bashyashya baturutse nyine muri FPR hanyuma abaturage benshi barakena barasembera bamwe barahunga uribuka ko tugeze gukora ibiganiro abantu za rwinkwavu zariya zose za mu burasirazuba bahunga bigendera basuhuka bajya mu bugande ugasanga iwabo harabaye amatungo ariko cyane cyane habaye n'inzara hanyuma ikintu none nakongeraho ni uko itegeko nshinga mu rwanda ntacyo rivuze na gatoya ahandi hari demokarasi hose itegeko nshinga niryo risumba ayandi mategeko nk'uko metero rusagara akunze kubisobanura ayandi mategeko baraza bagasuzuma umushobora kuyakora akaza rwose mukayakora iki byose ba minisitiri bagashyiraho za dekare wari iki byose cyangwa bagashyiraho amategeko provisoire ariko noneho bayasuzuma neza cyangwa abashinzwe itegeko nshinga basanga bigongana ubwo
birahindurwa itegeko shinga ubu ni ntayegayega yego nayo ishobora guhinduka ariko très difficile guhindura itegeko nshinga biragorana biravuna imbere gushyiramo kenshi na kenshi ibyiza no guhindura iryo tegeko rindi bazanye aho kugira ngo wirirwe ukirana na no guhindura itegeko nshinga no guhindura hakabago cyangwa gukuraho akanyuguti cyangwa agaparagrafe kamwe biragorana mu bihugu bifite demokarasi kuko bubaha amategeko cyane cyane amategeko asumba yandi aryo tegeko nshinga ahangaha rero hari ingero ebyiri zoroshye buri wese utazi n'amategeko kimwe nanjye ashobora guhita abona nari nabivuze mu kanya kwica abaturage bari mu mapingu ukabarasa cyangwa kwica abantu kuko birirwa bica abantu mu Rwanda kandi igihano cy'urupfu cyaravuyeho ndumva cyagumye kuba cyanditse mu itegeko nshinga icyo ni kimwe ikindi ubutaka nk'uko maze kubidusobanura byitwigisha ko ubutaka utagombye umutungo w'umuntu ntavogerwa ubwo rero n'ubutaka ni umutungo w'umuntu nta kuntu leta rero iza gutangukira ikavuga ngo iragukodeshaho ubutaka yaba ari imyaka itatu yaba ari imyaka makumyabiri yaba ari imyaka 99 yaba ari imyaka 1000 ibyo byose ntacyo bivuze imbere y'itegeko nshinga ubundi umunyamategeko yagumye guhita abica amakaronga akabwira ati musubizeyo n'urucabana ubwo rero bikabisobanura ko itegeko nshinga mu Rwanda bariho nyanga babizi babishaka naho bariya abadepite ibyo bavuga ngo abadepite cyangwa bariya abaminisitiri babiri ibyo bavuga ni ukwigita bagaseka no gusetsa imikara no kurangaza abantu bazi neza ko bidashoboka cyangwa ibyo bakoze nta gishya kirimo nako nta kiza kirimo aho hari aho babeshye abaturage bavuze ngo ibyo abaturage babasabye nibyo bashyize mu bikorwa abaturage se ko bakeneye ubutaka bwabo babambuye babo bashubije no nibyo bari kuvuga rero ngo babasabye ngo kugira ngo babyandike bakwandike mu gitabo cy'uko ufite ubutaka bwawe ni ikoranabuhanga bakoresha ibyo mu Rwanda rero ugiye birahansiza cyane umuturage wacu Nyamagabe ugiye kwandikisha areze ebyiri bwira ukuri azajya mu ikoranabuhanga kuri smartphone se azabikora gute abana be nibo bazabimukorera kimwe n'ibindi njya mbona inyandiko nyinshi nagiye kuri home page rimwe ya RSSB usanga byose byanditse mu cyongereza ejo bundi banditse ngo amashuri azatangira usanga byanditse mu cyongereza amashuri ya abanza icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri igihe bazakora ibizami byose byanditse mu cyongereza kibaza u Rwanda ni urwacu ni urw'abanyarwanda hajya ngo ni ugudasa cyangwa ni ukwigira bureka nikomereze ibyo wenda mbereke natandukiye icyo mbona nanone bari bagamije ni uko kaga n'abambari be bifuzaga ko hakorwa ibyo bashaka imishinga yabo gusa niyo yashyizwe imbere guhinga ibyo bashaka guhinga indabyo bazi ko abaturage bashaka guhinga ibijumba ibirayi amateke nk'uko yivuze urutoki ruzi ko baruciye completement cyangwa hafi ya rwose uretse ubwo bashaka bo ibyo ngo bazanye inganda zabo muri make ni uko mbibona iri tegeko rero ntatindiranye rigomba kuvaho cyane cyane twebwe abashaka impinduka tugomba biri mu bya mbere bizavanwaho completement rigahinduka cyangwa rikavaho completement umuntu agatangira bundi bushyashya kuko uko byari bimeze uko byari biteye kose hari amategeko yari n'ubundi yari ahari ku bwa Kayibana na Habyarimana wenda ntibashyiremo umurego ngo bakanyuza abaturage kuko ndibuka nk'iwacu ku Nyungwe ntabwo byari byemewe kujya guca ibiti mu Nyungwe ariko iyo badufataga bacaga inkoni zamba ntabwo baturasaga ntabwo batiraga gute barabwira gusa ngo ntuzongere bakakubwira ko bitemewe ibyo muri gukora ntibyemewe ariko ntimuzongere naho bari abo murabizi ko nyine guhita bakurasa mu cyico nta ya abo bahamba sinzi ndetse n'abana bahamba hanyuma ikindi navuga ndangiza nuko FPR ntabwo ishobora kuzana iterambere rirambye ibyiza na biriya byose ni biriya byo kwifotoza no kugira gute ariko ntabwo ari ibintu birambye na biriya byo kwambura abaturage ikaba yarabambuye gakondo yabo aricyo kintu umunyarwanda nkeka akomeyeho cyane nyuma wenda y'abana y'urubyaro umunyarwanda kintu akomeyeho umunyarwanda gakondo wo mu Rwanda wahavukiye kavukire ikintu cya akomeyeho n'ubutaka icyo kintu kirakomeye cyane kubona barakimwambuye rero
ni ikintu gikomeye cyane bigomba guhinduka. Ikindi ni uko njye mbona bigomba kuvaho, kuko bariya bagabo bategeka u Rwanda n'abagore babo bitwara nk'abakoloni ariko babirabura. Ibyo rero bigomba kurwanywa, nta kuntu ubukoloni bwaba bwaraciwe hanyuma ukabugarura ku musa. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byiza, ntabwo bakorera abanyarwanda, ntabakora mu nyungu z'abanyarwanda. Ahubwo uzajya usanga iriya mirima mitoya kandi mitoya mu Rwanda kuko ni mikeya, barayihereye bariya bandera uriya Howard Buffett, barayihaye abandi bantu abacuti babo, ugasanga noneho batubwira badukeneraho ngo muzasanga abanyarwanda barabaye bakeya mu gihugu cyabo. Ibintu nk'ibyo tugomba rero kubirwanya twivuye inyuma, akaba ariyo mpamvu tugomba kurwanya bariya mabandi nyine. Nabyo kuva ngo kubagira inama no kubakosora, ibyo ntabwo ari ibyanjye, ntabwo ndi mwarimu wo kwigisha FPR. FPR ntabwo yiga, icyo yize neza ni ukurasa no kwirirwa ihemukira abantu no gutanga utuzi. Ibyo rero ntabwo mbibigisha, nta nubwo nkeneye kubakosora, bagomba kuvaho. Niyo mugambi dufatanye n'abo baturage barenganye bahemukirwa, dushyize hamwe ndakeka bishoboka, birashoboka rwose. Murakoze. Urakoze mbaduko. Numva rero ingingo twagomba kurangiriza ari ingingo ya gatatu twagomba kurangirizaho, ubwo niba hari igitekerezo wumva cya kindi watanga wagitanga tukarangiza, niba ntacyo ubwo wafata mikoro ugasezerano tukarangiza. Ijambo rya mbaduko. Hello. Nani kuri mute? Okay. Ndiye kuri kunyumva, none uri kunyumva? Wenda kumva? Aha, nani nishyize kuri mute. Bya bibaho rimwe na rimwe. Mbo nta bindi bishashya mvuga uretse kuba navuga yuko resume ko ibibazo by'abacu biteye agahinda. Tukaba rero dukeneye gushyira ingufu hamwe. Uko zaba ari nkeya kose, dushyire hamwe. Bizatanga umusaruro, kandi iriya leta nayo iri kugenda ikora, kuko ikura nk'isabune kandi yihemukira. Imaze kugira abanzi benshi cyane, nubwo yirirwa ibeshya akora propaganda, ariko imaze guhemuka kenshi. Yahemukiye benshi, yahemukiye abantu benshi, abo yasanze mu gihugu, abayifashije bazanye nayo, abagize gute, ariko yarahemutse, irongera irahemuka. None nabyo bitangiye kujya bigonga, none na home for nta kigaragara. Ku buryo rero tugomba gufatira ahangaha, hanyuma tukishyira hamwe tukarwanya ikibi, kandi abarwanya ikibi bishyize hamwe n'Imana nabo irabafasha, cyane cyane iyo bayemera kandi bayizera, kandi nta mususu. Nkaba rero navuga ngo dukomeze hamwe, twishyire hamwe nk'uko dukomeza kubikora, nk'uko na societe civile turi kumwe, babona ukuntu na ziriya turi kumwe no mu biraro bridges, ukuntu bikorwa neza, dukomereze aho ngaho. Numva ariyo cyo kintu navuga. Ahasigaye nkaba nagushimira abo bayoboye iki kiganiro, ngashimira Serge na Chantal ku buhanga bw'ibyuma, ngashimira abadutega amatwi, ngashimira n'abaduha ibitekerezo n'abaduha feedback, ndabashimira cyane. Ahasigaye nkavuga ngo naho ubutaha, murakoze cyane, mugire ijoro ryiza, aho bwije igitondo cyiza, aho bukeye, murakoze cyane. Urakoze mbaduko kubona waje kwifatanya natwe mu kiganiro, waduha ibitekerezo byiza, umusanzu ukomeye cyane. Ubwo natwe twakwifuriza ibihe byiza, ubwo tukazabona nawe mu kiganiro cy'ubutaha nubona akanya. Imana ibane nawe. Abadukurikiye bose turabashimye, n'abadufashe kubanza ibyuma nabo turabashimye. Ikiganiro cyacu cy'umunsi bira bintu by'ubutaka tubabwiye, n'ibibazo bikomeye cyane, ntabwo ari ibibazo byo gukina. Kandi cyokora cyo abanyarwanda, umuntu yabahumuriza nuko biriya bibazo byo by'imisoro y'ubutaka, murabona ko uriya Habineza bizanye mu nteko bakamurimanganya, ntibagire icyo babivugaho, bakabikwepa. Ariko kiriya kibazo cyo kiraremere cyane ku banyarwanda, kuko kiriya cyo kiririwe ntabwo kiraye mu bintu bizavaho mu buryo bwihuta. N'ibiriya kuko abaturage, kuko Habineza yabivugaga nyine, baremerewe cyane n'iriya misoro y'ubutaka, n'ariya amategeko yose abambura ibyaba bategeka ibyo badashaka, ibyo ngibyo ntabwo ari ubuzima. Ariko byagombye kuduha ingufu kugira ngo nyine twihutishe urugamba, kugira ngo abantu baruhuke, aho kugira ngo bahore muri ibi bibazo bihore bibatesha umutwe n'aya mategeko adashobotse bahora babashyiraho. Ubundi rero
abenye twobihangane mureke dutegereze ibyo bazakorera Gerard ejo cyikora cyo ntagishye kirimo turabizi usibye ko nubwo nyine bagiye kumukorera ibibi bakamubamba uko tubitegereje nko bayitubwiye ariko tuzi ko bagiye kubamba umuntu mwiza umuntu wabane neza abaturage umuntu ukunda abaturage n'abakamukunda mwabyumvise mu buhamya umuntu ukundwa n'abahutu akundwa n'abatutsi uwo muntu baramushakaho iki bamuhaye amahoro ko ari umusaza wisaziye akagenda agasazira mu bana be akarangiza ubuzima bwe bwose akarangiza ubuzima bwe batagombye kumujyana ku minyururu ko ari umuntu mwiza iki ni ikibazo gikomeye mureke dutegereze turarebe uko bigenda ejo tukumenye dusenga Imana dusengere uwo musaza abantu baramukunda n'ahari bazagombye kumukunda kandi bamugaragarize urukundo niko bimeze urabona ko abakecuru b'igitwe ntabwo bafite ubwo kuvuga baratobora bakavuga n'abandi benshi bari hanze aha ngaha bagombye gutobora bakavuga bakavugira uriya musaza bakamutangira ubuhamya abo yagiriye neza ni benshi cyane bari ahantu hose ntabwo bari abakecuru bari igitwe bari mu menyo ya rubamba sibo bagombye kubarusha ubugabo mureke rero dushyire hamwe turebe ko abafite ibibazo bose twajya tubatabariza ubwoba tubutsinde kuko nta kintu twazageraho tugumya gukorera ku bwoba ntabwo byakunda rero mwese tubifurije ibihe byiza mufate ingamba mwese turebe ko twakwicuma mugira icyo mukora mutere inkunga opposition mutere inkunga radio itahuka yanyu ibavugira kandi bakorera byinshi mushake uburyo mwayitera inkunga mwishakira amabuye nicyo twabasaba ubundi buri wese agire uko abigenza agire icyo yigomwa kugira ngo azane agatafari noneho tubashe ku kwihuta muri urugamba turimo murakoze rero Imana barinde n'Edward Kabagema ubategurira iki kiganiro cy'imibereho mibi y'abaturage akanagibagezaho turabakunda cyane kuri radio itahuka mugire ijoro ryiza nimbogezwa n'ingabo kwa ngango kongera guhagahindura kinyi ibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari naho ye Ihuriro nyarwanda nyamigabo nyamare bose iratanye intwaro yacu ni demokarasi tugane bitano tutavangura nimucyo twigobotore itera vuba ntiduteze igihugu mu bwitanize n'imiliyoni iteme nihurukira mu igabano nk'abagozi ikumye nambara ubumwe naje gusanga ariko buzatuzanira amahoro Ihuriro nyarwanda nyamigabo nyamare bose iratanye intwaro yacu ni demokarasi Tugane bitano tutavangura nimucyo twigobotore itera vuba ntiduteze igihugu mu bwitanize duhagurukire rimwe nkabivuga turandure umuco wo gucinya inkuru twubake umuco